Washington DC turabaye kaze mu biganiro byacu by'umunsi wa gatatu ni tariki ya 16 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2020 muri kumana nya Serge Ndayizeye nangire mbasuza nizira yuko mumeze neza kandi mukomeje kunogerwa n'ibiganiro bya radio itahuka. Uyu munsi dufite iki kuri gahunda? Dufite ingingo zigera kuri enye. Turaza guhera ku ngingo ya mbere muri politike, cyane cyane ireba byari ku irebana n'amategeko mu Rwanda, itegeko cyangwa amasezerano hagati ya leta y'agatsiko n'amadini cyangwa amavuramadini ikomeje kuvugisha abantu benshi amangambure. Amasezerano rero yashyizwe umukono cyangwa amasezerano ari hagati y'amadini na leta y'agatsiko yo gukuramo inda ntavuga vuga rumwe n'amadini mu Rwanda cyangwa insengero. Turaza kumva uko bihagaze. Iyi ngingo twayiganiriye mu mwaka 2018 ntavuga ari nshya kuri mwebwe, ahubwo icyo nabonyemo no kubera ko noneho leta y'agatsiko yo yabitegeka amadini gushyira mu bikorwa iby'itegeko ryo mwaka 2018 ryo gukuramo inda ryavuguruwe cyangwa ryatuwe, ndiba twarabiganire birambuye, abenshi mwatanze ibitekerezo, ariko amadini siko abyumva. Ese amadini azakomeza kugirebera ibyo leta y'agatsiko itegeka bite n'uko amasezerano babagiranye, niba ari amafaranga babatera cyangwa babaha, ibyo nabyo wenda muraza kubyumva. Turaza kureba nanone hari ingingo nababwiye mu kwezi kwa munani. Ingingo mu kwezi kwa munani twababwiraga ngo hari Nyamirambo ngo habonetse icyobo ngo cy'imibiri y'abatutsi cyangwa cyatuye imibiri y'abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi. Wari umuyobozi witwa Betty Nyiramabengeza yataye muri yombi, yayoboye hari Nyamirambo imyaka igera ku 10. Amakuru dukura i Kigali, amakuru dukura nyine hari Nyamirambo, akaba atubwira ko Betty akurikiranye icyaha cyo guhisha amakuru ya kiriya cyobo ngo twabibabwiye. Turaza kubibabwira birambuye bitewe n'amakuru turimo kuvana hariya Inyamirambo. Turaza kugaruka nanone turebe igitwa ubutabera mu Rwanda muri Kanguru Kote. Mudasiru na bagenzi be ngo ryatsinda basi mu butabera, ariko iyo ureba ikibazo kiri mu Rwanda ukareba imanza zitwa ngo ni imanza z'abashagurika Kagame zose zifitanye isano. Tumaze iminsi tuvuga ku bya Rusesa Bagina, turaza gutanga nanone ingero kuri ibi byaha biregwa Mudasiru na bagenzi be. Ukibaza uti kuki leta y'u Rwanda idahindura urubuga kugira ngo ibibazo bikemuke, ariko yikumva yuko izakemura ibibazo byose biciye muri Kanguru Kote cyangwa kumva ngo izafunga abatavuga rumwe nayo? Turaza kugaruka turebe muri Kongo. Muri Kongo umwuka si mwiza. Reka nshimira abakongomani bo muri Nord Kivu, cyane cyane abumva ikinyarwanda batwandikira buri munsi bati nimwe mutunafu tuvugira cyane twumva ikibazo cyacu mu gihe agaciro. Turaza kugaruka muri Kongo rero muri iyi minsi barimo barandika amatangazo menshi batabaza kuri leta, ariko ubwicanyi ntabwo buhagarara burakomeje, hari n'ubundi yewe bwaraye bubaye. Ariko ikibabaje nuko usibye kwica abantu hari no kubatwikira, hari no kubamenesha. Ese ubwicanyi ko bamwe bambwira ati bufitanye isura n'ubwabaga mu Rwanda, akaboko ka leta y'agatsiko na zangabo tuvuga zahoze zangabo z'u Rwanda ziri muri Kongo, aho ntabwo bafitanye isano, ibyo turaza kubireba nanone. Umutwe wa leta tabara wigambye ko ari gukora ibitero mu Burundi, iyo ngingo nayo turaza kuyirebaho. Dusoza turaza kugaruka ku kiganiro nababwiye kizakiba rimwe mu cyumweru n'ubukangurambaga kureba uko ihuriro nyarwanda rihagaze hirya no hino bitewe na COVID-19. Uyu munsi turaza kunyarukira mu Bubiligi, ubushize twari turi mu Faransa kuwa gatatu cy'umweru gishize. Uyu munsi turaza kunyarukira mu Bubiligi turebe uko barimo gukora muri iyi minsi mu gihe cya COVID. Mu gihe mu cyumweru gitatu uzanyarukira mu bindi bihugu, buri wa gatatu hazayabonye incamake yo kureba uko ibikorwa by'ihuriro nyarwanda bihagaze hirya no hino ku isi, ariko biciye mu bukangurambaga hano kuri radio itahuka mu gihe cya COVID-19 bitewe n'uko ibikorwa byinshi bisa n'ibyahagaze. Ngizi ngingo turi bwibandeho nshuti bakunze baradio itahuka mwese muha ikaze kuri mugoroba. Ngira ngo mbanze nsuhuze mugenzi wanjye Jacques Baraka turi bubane, ariko namwe mwese munkurikiye mukaza guhabwa ikaze. Nzi ko ndi bwakire umunyamategeko mu masaha ari imbere, mu minota iri imbere pardon, tukaza gukomeza tubana namwe. Comrade Baraka wahageze, ndagira ngo nguhe ikaze mu kiganiro urimo munyumva, mwasuhuza abateze amatwi ibiganiro byacu by'umugoroba.
Komera bwana Serge ze nanone kumpa ijambo muri tanyu ndasuhuza abo turibuza kuba turi ganiro abadukurikira kuri YouTube no kuzindi za media kandi uza abavandimwe bacu bo muri bo muri Kivu akababaro kabo ndumva bakeneye imfashanyo kugira ngo umutekano ugaruke muri kiriya gice murakoze bwana Serge ubwo ndumva turibuze kugira ijambo ni ryanyu urakoze cyane ariko urebe umurongo wa telefone numvaga hari aho birimo gucika gato wenda urebe ko wakosora icyo kibazo reka dutangire ku ngingo ya mbere ingingo ya mbere irimo kuvugwa cyane ni ikibazo kiri mu Rwanda hagati y'amadini na leta y'agatsiko ku kibazo cyo gukuramo inda gushyira mu bikorwa itegeko ryo gukuramo inda cyangwa gutanga serivisi mu mavuriro y'abihaye Imana ku buryo batanga serivisi bitewe n'uko leta ivuga iti mutange serivisi ku bantu babagana bashaka gukuramo inda kiliziya gatolika n'andi madini si kwabibona bitewe n'uko mu myemerere y'amadini ni gukuramo inda n'icyaha nk'uko bizwi kandi binigishwa ariko leta y'agatsiko yo si kwibona yo irasaba amadini gushyira mu bikorwa ibyemejwe mu itegeko cyangwa itegeko rikuramo inda mu Rwanda muzi ko rihari bakaba bavuga rero bati nimushyire mu bikorwa icy'itegeko rivuga minisitiri Ngamije we kuri we asanga nta zindi mpaka zazikwiye no kuba ahubwo kiliziya gatolika n'andi madini yarakwiye kureka n'iyo myemerere yabo bo bagashyira mu bikorwa ibyo leta y'u Rwanda ibategeka amasezerano hagati ya kiliziya cyangwa amadini n'amavuriro ashingiye cyangwa ashamikiye ku madini ese bazakomeza kurebera bakira amafaranga ya leta y'agatsiko noneho bice kuko turavuga ko gukuramo inda ari ukwica nk'uko amadini menshi abyigisha ariko ugasanga leta y'agatsiko yo ntacyo bibwiye ahubwo baravuga bati nimushyire mu bikorwa nyine ibyo tubasabye na ubundi ibindi ntacyo bivuze ingingo twayiganiro birambuye ko nabivugaga mu ntangiriro ahangaha ntabwo ari nshyashya kuri radiyo itahuka ahubwo mu mwaka wa 2018 muzi ko twayitinzeho tuyiganira tureba iki itegeko rivuze tukumva n'ibitekerezo by'abantu batandukanye ariko kuba byongeye kugaruka no ngo hari amasezerano hagati y'amadini amavuriro y'amadini by the way amavuriro y'amadini na leta ko bagomba gushyira mu bikorwa iryo tegeko cyangwa ayo mabwiriza yo gutangira gutanga serivisi zo kuvanamo inda amavuriro ashingiye ku madini amatorero na kiliziya abafite ukwemera kwayo noneho rero akaba uko kwemera kubahwa ni ku buryo batarengera ukoreshe umuntu ibintu umutimanama we utamwemerera muri uko kwemera hariho ibintu nko gukuramo inda ntabwo itorero cyangwa kiliziya byakwemera ku bitaro byayo bikoreshwa cyangwa bitanga iyo serivisi hariho ibyo bamwe batemera nk'ibyo ari ibyo gukuramo inda ari ibyerekeye kuringaniza urubyaro bamwe bafite uko babyemera abandi ntibafite uko babyemera ibyerekeye kuboneza urubyaro ibyo tubigirwamo n'inama kandi umuntu wese utekereza icyo ngicyo ntabwo yakirwanya ku itorero ry'abadivantisi icyo ntabwo tukirwanya mu gihe cyo kuboneza urubyaro ku bwumvikane bw'abashakanye bombi asaba abahagarariye amadini n'amatorero afite amavuriro aterwa inkunga na leta ko bakwiye gushyira imbaraga mu gushyira mu bikorwa aya masezerano kugira ngo buri ruhande rwuzuze inshingano zarwo aha Dr. Daniel Ngamije avuga kandi ko muri aya masezerano asinywe harimo ko amavuriro ayoborwa n'imiryango ishingiye ku myemerere azajya afasha ababagana bakeneye serivisi zo kuboneza urubyaro kubereka aho zitangirwa hari ubwoko bwinshi uburyo bwinshi bwo kuringaniza urubyaro kandi bwose bwemewe na minisiteri y'ubuzima ubwo rero dufite uko twumvikanye muri aya masezerano ku buryo tutagira uwo tubangamira ariko icyangombwa umuturage uri muri ako gace akaba afite uko yabona serivisi akaba yayibonera hafi y'aho atuye niyo atayibonera mu ivuriro ry'umufatanyabikorwa kubera imyemerere ye ariko hari ahandi bamurangira bayitanga kandi hafi ibyo rero twarabinogeje ku buryo nk'uko twari tubivuze icyangombwa ni uko umuturage abona serivisi kandi
zijyanye n'uko ateye ubuzima bwe uko umuganga yimwandikiye akurikije ibibazo bitandukanye afite yamuhitiyemo wenda uburyo bunoze kurushaho iyo se twarabinogeje ku buryo bya serivisi atangwa neza nicyo cyari kigamijwe Nadita huka mnabijumwa rero ayo masezerano arimo guteza impaka uyu munsi cyane cyane mu rwego rw'ama kiliziya cyangwa insengero batavuga rumwe na leta kuba ministre babwira ati nimushyire mu bikorwa iby'itegeko rivuga bitewe n'amasezerano twagiranye bitewe n'itegeko cyo rivuga ibi ni ibintu abanyarwanda bakomeje kwibazaho cyane ari benshi munyemerere gato wenda nsubire mu mwaka wa 2018 impaka zari ziri no mu nteko ishinga amategeko kugira ngo byumvikane neza none wari kumunabona ko ministre anga icyakora we no kusaba amadini afite amavuriro gushyira mu bikorwa nyine itegeko ryo kuvanamo inda ryo gutanga izo serivisi nyine nko babivuza ngaha ariko urabona ko amavuriro agendeye kuri za ku madini no ku myemerere y'abakristo amenshi aracyatsimbaranye kuvuga ati ni icyaha no muri bibiliya birimo ko iyo wishe uba wishe ariko urabona barabwira bati mushyire mu bikorwa itegeko icyo rivuga mwirengagize imyemerere yanyu reka twibukiranye na gato ubwo uyu mushinga watorwaga bimwe mu bitekerezo byatangwaga mu nteko umwaka wa 2018 kugira ngo mwumve uko nyine leta gatsiko irimo gukora mu Rwanda iki kintu cyo vuga ngo bibitegeko ubundi muco nyarwanda wa mugani ko twaye tubivuga ni ikintu kinagoye cyane ariko kuba ministre avuga ati twagira amasezerano mu bishyira mu bikorwa usanga amadini atarabyumva ariko bitewe n'inkunga wenda leta iha ayo mavuriro bigasa nkaho bibaye itegeko ati nimutangire mukire mu bikorwa ibyo tubabwira nitwe tubaha amafaranga cyangwa tubatera n'inkunga gukuramo inda n'ukwica bemera ko ari icyaha ariko n'ukwica kandi rwose hari amategeko n'ingingo zindi twabanjirijeho zagaragazaga igihano cyo kwica koko gukuramo inda umuntu akuyemo inda cyangwa akuriye mu ndi nda cyangwa afashije uwo mufashije gukuramo inda amufashije kwica uko koroshya mu bihano umwaka umwe imyaka itatu biha bituruka kuki ese si ubwicanyi nk'ubundi cyangwa gukuramo inda byose ubwicanyi ndetse turaza no kugera mu zindi ngingo aho birimo koroshya umwana yakuramo inda wafashwe ku ngufu yakuramo inda ubusi ntitutangiye gutanga uburenganzira mu kwica gukuramo inda kuki benda ndagira ngo nsobanye ku ba perezida wa komisiyo dusobanurire uko kwemera gukuramo inda uko gukuramo inda kukwica kwemera kwica ni kandi umuntu wese ukuyemo inda ni icyaha nibyo ariko n'ubwicanyi nk'ubundi bwose nagira ngo numve uko koroshya gukuramo inda kubitandukanya n'ubwicanyi busanzwe nagira ngo babinsobanurire ndushobore kubyumva murakoze tubishimenya ko wasipika kumpa ijambo nanjye hari ibyo nagira ngo nsobanuze kuri iyi ngingo yo gukuramo undi inda mu by'ukuri wenda ingingo y'ijana na 23 byo byakumvikana umuntu wihaye uburenganzira bwo kwikuramo inda ntaho yabyize ntaho abizi ashobora no kuvanamo urupfu ibyo ngibyo wenda umuntu yabihanirwa kuko yakoze ibyo atakagomba gukora ariko ingingo y'ijana na 24 irareba abaganga abantu babyigiye babishoboye aba bantu ubundi icyo bashinzwe gukiza ubuzima bw'abantu none itegeko rigiye kuvuga ngo nunabona agiye gupfa agomba gukuramo inda wenda yabyigeragereje wenda byagenze gute ariko nagira ngo turebe iyo abantu bavuga gukuramo inda mugenzi wacu yavugaga wenda ibyo kwica byo ni ibindi igisobanuro cyo kwica kirazwi n'icyo gukuramo inda kirazwi ubyemeye uvuga yuko umuntu wakuyemo inda yishe ubwo niko abyumva ariko hari n'abandi babyumva ukundi nanjye ndimo kuko uwo bita umuntu nta zina rye nzi abataraba umuntu uvuga ko amwica ubwo ni imyemerere ye ariko mujye mwibuka no kubaha n'ababibona ukundi batumva ko gukuramo inda kubera wenda impamvu zishoboka uwo muntu aba adahindutse umwicanyi purota ndagira ngo rero abantu bazabitekerezeho ubundi umuganga yabereho gukiza ubuzima bw'abantu none itegeko riri kumubwira ngo ibintu byahindutse nuramuka ukijije ubuzima bw'umuntu muri uru rwego rwo gukuramo inda umenye yuko
uzabihanirwa. Nagira ngo rero abantu wenda ubu ntibyakemuka ahangaha, ariko mu gihe imyaka itaha nuko abantu bagenda batera imbere mu bitekerezo, abantu bazagera ubwo bevuri wa bumve yuko umuntu adakwiye guhanirwa kuba yagize neza, ahubwo akwiye kubishimirwa. Ndabashimiye. Nyakubahwa Perezida, kumpa ijambo kuri iyi ngingo yerekeranye no gukuramo inda. Nari mfite ikibazo ku gika cya kabiri, yenda niho igitekerezo nshaka kukigaragaza. Iyo umuntu yakuriyemo inda kubera uburangare cyangwa umwete muke, agatuma umuntu akuramo inda. Ahangaha nibajije impamvu batatekereje, ahangaha uvugwa ni umuntu muri rusange, ariko niba ari wa mukozi wo kwa muganga cyangwa uri umuganga, umuntu yagiye kwa muganga yagerayo bakamurangarana, bakagira uburangare, bakagira umwete muke kugeza ubwo akuyemo inda ari kwa muganga. Njye numvaga byagombye kuba impamvu nkomeza cyaha, tukongeramo igika igihe ubwo burangare buturutse ku muganga cyangwa undi muntu ubifitemo ubumenyi akarangarana uwo muntu waje amusanga, hanyuma inda ikaza kuvamo. Icyo gitekerezo rero ntabwo nakibonye, kandi baza gisanzwe mu itegeko iyo gukuriramo undi inda bikozwe n'umuganga, hari ibintu bimwongerera ibihano, ndetse akaba yageza naho yamburwa umwuga w'ubuvuzi kubera ko ajya muri ibyo bikorwa byo gukuramo abantu inda mu buryo butemewe. Aho byemewe biremewe, ariko inyingo ivuga hano igihe bitemewe cyangwa yagize uburangare. Njye numvaga rero icyo gitekerezo komisiyo ibyemeye yazakireba niba kitakongerwa muri iyi ngingo irebana no gukuriramo undi muntu inda bikozwe n'umuganga cyangwa undi muntu ufite kurengera ubuzima bw'abantu. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Speaker, kumpa ijambo. Nyakubahwa Speaker, nanjye mu by'ukuri nemera yuko ubuzima bw'umubyeyi ugiye kubyara umwana buri muri danger, yafashwa agakizwa, kuko ubundi ndetse bishobora kubica abo mbara umwana na nyina. Ibyo ndabyemera, ariko kandi nkemera n'ibyo mwanditse numva ku maradiyo abantu bavuga ukuntu ababyeyi batwite bagomba kwifata, bagomba kugira ngo bagire neza umwana uri mu nda, kuko ni umwana iby'izina ryo n'amazina arahinduka cyangwa akitwa, ariko ari umwana. Ubwo ni uburenganzira bw'umwana. Kero mbona umwana yaba akiri mu nda nyina yaba yavutse ni umwana. Niba dushaka ku burenganzira bw'umwana, ntabwo twakurengagiza bw'umwana ukiri mu nda nyina. Kuvuga rero gusa ngo umuntu yamukoramo akamubwira imyaka ibiri nk'iyo twari tuvuga ngo yibye ikigene cyangwa ibindi, rwose ndumva ari ikintu gikomeye. Ariko nk'uko bagenzi banjye babivuze, birumvikana ari ibintu profesiyoneli, kuko bitewe n'impamvu n'iyi cyane cyane yo gukiza ubuzima bw'umubyeyi. Ibyo rwose numva mbyemera, ariko ibisigaye ndumva ari ukwica umuntu. Yangwa rero sinabisubiramo, byagomba guhanwa mu buryo bwo kwihanukira, kandi no kugira ngo duce uwo muco wo kwica abana bakiri mu nda. Murakoze nyakubahwa Speaker. Murakoze nyakubahwa Speaker. Nanjye nagira ngo mvuge cyane cyane kuri iki gika cya mbere, aho bavuga yuko bagaragaza ibihano by'umuntu ahanishwa yakuriwemo inda ku muntu wakuriyemo undi inda. Ngiye ku bwanjye nabonaga mu by'ukuri ibi bihano ari bito cyane, umuntu agufashije kwica. Ikindi kigaragara ni uko uyu muntu bavuga ahangaha nta nubwo bavuga niba ari n'umuganga ubyemerewe, ni umuntu uwo ari we wese n'uwakoresha ibindi biti ibyo ari byo byose ashaka agakuramo umuntu inda, ni ukuvuga ngo agomba guhanishwa iki gihano cy'imyaka itatu. Mwumva twaba duhaye imbaraga abantu bakora ibi bintu. Ngiye ku bwanjye numva hakwiye kongerwa ibihano kuri aba bantu bashobora gukoresha uburyo ubwo aribwo bwose kugira ngo bakuriremo inda z'abantu, kandi ni ukwica. Ikindi iki gika cya kane, aho bavuga iyo gukuramo inda biteye ubumuga bwemejwe na muganga ubifitiye ububasha, uwakoze icyaha ninde? Ni wa wundi watewe inda? Ni wa wundi wayimukuyemo? Ahangaha hakwiye gusobanuka ninde wayimukuyemo, yaba ari wa wundi wayimukuyemo cyangwa si wayikuriyemo, kugira ngo bigaragare ugomba guhanwa ninde.
nkumva rero mu byukuri nabyo umuntu agukuyemo inda aguteye ubumuga wenda ntugishobora kubyuka uwo muntu tumuhi igihano cy'imyaka 20 mbona akwiye gufungwa burundu rwose kuko ntago cyaba ari igihano gito y'umuntu uguteye ubumuga buhoraho utazigera uva mu nda ni tocha numva rero akwiye guhanwa burundu murakoze shimira kandi wa honorable député ibibazo wabajije kuri ngingo azitaruka ngai ngo kunabibutsaga impaka mu nteko mu mwaka 2018 ubwo batoraga iri tegeko ariko murabona yuko nyuma y'imyaka 2 amadini aracyahagaze ku murongo wo kurwanya iri tegeko ariko ministre Ngamije akaba mu masezerano bagiranye abategeka gutangira gutanga izo service nuko bihagaze ni buri muntu wese ku giti cye kumva uko abyumva Comrade Jacques reka ngo uhere umubaze nti kuba madini mu Rwanda akomeje avuga ati iki ni cyaha ni icyaha ni ukwica ariko bakaba yabwira bati mutange service mu mavuriro yanyu mutangire mwice kandi muzi ko madini nayo avuga ati gukuramo inda ni ukwica iki kibazo bona cyakemuka gite Comrade Baraka hagati ya leta n'amadini ku itegeko rihari none ryo kwica ku mugaragaro noneho amadini akaba avuga ati twebwe ntabwo twatanga service mu mavuriro yacu nabo bakababwira bati twagiranye amasezerano muri service mugomba gushyira mu bikorwa by'itegeko rivuga urabona rurageretse hagati y'imyemerere amadini na leta n'amafaranga ukeka ko amadini azakora iki kuri ingingo azakomeza yifate yanga amafaranga ya leta cyangwa narwanya n'itegeko nayo ashobora guhanwa bifite nuko itegeko rya towe rijya mu gitabo cy'amategeko nta kuntu wakwanga gutanga iyo serivisi mu Rwanda kuko uri idini ni ingingo iremereye ariko numva ko abantu bari bakwiye kuvanamo amarangamutima y'imyemerere no bakareba icyo itegeko riba rivuga n'icyo ryari rikwiye gukoreshwa ni ingingo iremereye ariko turagerageza kuyitwaramo neza kuko ndashaka kureba icyo mubitekerezaho ija muri ryanyu Comrade Baraka murakoze bwana Serge kubwanjye ntago mbona impamvu gukuramo inda igomba kuba itegeko ndumva gukuramo inda byagombye kuba ku bushake bwa nyinda cyangwa se kubwumvikane bw'abantu babiri bakoze iyo acte kageraho umugore atwite kandi ndumva amadini nayo afite uburenganzira bwo kwanga kubikora ntabwo wabaha itegeko ryo gukora ibintu ubwabo bumva ko ari cyaha ahubwo leta yagombye gushyira kubaka ibitaro cyangwa se ikagira ibitaro bita ibitaro bya reference yaho bashobora ababishaka bashobora kujya kuva nayo amada yabo ariko ntabwo mbona impamvu byaba ari itegeko nkabashyigikira amadini nayo kugira ngo yo kwanga kujya bakuramo amada kubera ko hari igihe bigeraho bikamera hari nk'ibintu bisanzwe burya bwana Serge gukuramo inda hari ikintu gihinduka mu mubiri wawe ntabwo byagombye kuba ari ikintu cy'ubukino cyangwa se ari ikintu itegeko leta ishyiraho nk'itegeko ndumva ariko mbibona ariko urebye ubutegetsi muri mu Rwanda kandi ukareba na tendance ubungubu iri ku isi uri kubona ko hari ibintu bimwe biri kugenda bikorwa ko navuga mu gifaransa contre nature ariko buri muntu afite liberté ye yo kwemera cyangwa se gukora ibyo we yumva yuko byatuma amererwa neza ariko ku mugore ndumva kuvanamo inda ubwa mbere n'ubwa kandi ubwa gatatu kandi urumva ko nta limite iryo tegeko ndukumva ryashyizeho ntabwo ari ibyiza ku mubiri w'umugore nkaba ari kumbibona nanone nkashyigikira amadini yuko bo banze kubikora ni uburenganzira bwabo leta yo niba ishaka kubishyiraho amategeko ubwayo bwa leta ntiyayinishyiraho ibitaro bya referanse aho abashaka kubanamo amada bajya ariko ntago
bashobora gutegeka amadini afite ibitaro ko ubundi ujya ku bitaro kugira ngo ukomeze ugire ubuzima ntabwo ujya ku bitaro kugira ngo ubice ubundi buzima donc ni en contradiction ni bitaro ntabwo kuri ngiye ushobanamwe inda atari ikibazo gikomeye cya sante cyangwa se umwana agize ikibazo ari umwana mutoya adashobora gukomeza kugira iyo nda ndiye niko mbibona bwa message murakoze urakoze cyane Comrade Jacques Baraka rwose nasaba niba ari ababyeyi batwumva cyangwa abadamu iyi ngingo ndakeka ko ari mwe inareba cyane muduhe ibitekerezo twumve uko mubyumva ikibazo nange nyumva naho ministre abwira amadini gushyira mu bikorwa itegeko icyo rivuga kuruta kumva yuko amadini niba ariyo yashyize aya mavuriro nayo afite imirongo migari agenderaho ese iyi dini rivuga riti twebwe ntabwo twakwica bitewe n'uko bibiliya itubuza no kwica leta ihera ibwira idini riti shyira mu bikorwa icy'itegeko rivuga reka mpere kwa Zephanie Byiringiro bwana Byiringiro nk'uko nabivugaga ingingo twayihereye mu mwaka wa 18 itegeko ritorwa ariko urabona ko rukigeretse hagati y'amadini na leta y'agatsiko aho ngamije ababwira ati mutangire mushyire mu bikorwa icy'itegeko rivuga niyo masezerano twagiranye namwe kugira ngo muhe serivisi abantu zo kubavaniramo izo nda Byiringiro sinzi uko wewe wumva ino ngingo jambo ryanyu urakoze Serge uranyumva turamumva neza ndagusuhuje kandi nsuhuje na Barack n'abandi bose twumva Serge iki kibazo yewe nkurikije uko twakivuzeho ubushize yewe hari arosheshe narindimo nkora naje kugwa ku bintu byantunguye ku buryo binyereka yuko ikiriya kibazo mu Rwanda kitoroshye ubundi mu kwemera kwa kw'abakristo gukuramo inda umwana uri mu nda atangira kuba umuntu umunsi nyina yasamye kuzarinda avuka na nyuma yaho nuko ukuye mwinda abayishe nk'uwishe umusaza nk'uwishe umusore nk'uwishe umwana ibyo nibyo niko ukwemera kwa kiliziya iz'abakristu yose bimeze ariko kandi murazi ibihe turimo bya coronavirus ntimwibaze yuko ibi bintu bidafitanye isano n'amadini n'ukwemera utabyumva ntabyumva ariko ubihakana ntazi ibyo avuga ibi bintu bya coronavirus bigendera ku kwemera kandi birashaka biguhakana bizaguhakana biriya birimo birazana antikristo muri ibi bintu bya coronavirus batangije bazana urazi ibintu za programu mu Rwanda bashyizeho zitwa SDGs Sustainable Development Goals iyo programu ya Nations Unies irimo ukuntu ngo ntuza development yaba durable ariko kugira ngo uko ibiri munsi yabyo nuko bagomba kwica abo avortomadonc abakene n'abiki byose kubica iyo ni gahunda iri muri Sustainable Development Goals ya Nations Unies iyo kandi mu Rwanda barangije ya kabiri faze ya kabiri n'ibirimo
mu Rwanda bakoze biriya bintu byo kubya Ottoman ibiki byose bya bya bindi Dr. Ntuza wa wundi wari ministre wa sante muri mirongo muri 11 na 2 sezikeye bimwe yakoreraga abagabo ibyo byose byari muri iyo Ntuza SDGs uravuga Sezibera ni Sezibera navugaga ibyo byose byabaye muri gahunda za leta kandi ndakeka izo SDGs za kiriziya zarayishyize mu bikorwa niba zitarayishyize mu bikorwa muri 11 na 2 ariko kubera ko Papa Benedict 16 yarabyanze acaho umurongo ko byinjira muri ntuza muri programu zayo ariko huyu mushaziye ahubwo niwe uri baramubeshe icyo bivuga nibirimo nibizi byose arabyemera ariko i Roma bari bafite ubwoba yuko abanyafurika batazabyemera ibya Ottoman cyane cyane ibyo gukura mu ida no kugira neza ntuza zose kwica barabyemeye intuza i Vatican Roma papa yarabyemeye n'intuza zose zibikodore ntuza ariko bavuga bati ntabwo twemeza yuko mu bya Afrika bazabyemera aha niho ndimo mvuga nti bariya bapadiri bapasiteri bande basenyeri bacu ni bahagarare ku ntego kwica gukuramo inda gukora ibyo byose ni kwica n'ukuba no gutandukana n'itegeko ry'Imana itegeko ry'Imana kandi niryo biriya bariya barimo bazana coronavirus barimo bakora niyo gahunda yo kwica yo guhakana Imana yo kuzazana na biriya byantuza iriya covid ni gahunda satanike hari abavuga ngo Kagame ngo yarapfuye yewe sindabyemera kuko umunsi iziriya nzorogo zageze hanze muzamubona yaje kumugaragara ari mu muhanda avuga ati mwizorogeshe ku ngufu nibyo arindiriye ubundi yarabuze kubera ko ntacyo yabona yavuga muri ibi bihe witategereje n'injorogo gusa yewe ndababwira ngo kiriziya ibyo leta irimo izana iri muri gahunda ya covid 19 ariko abemera Imana bemere bagume kuri gahunda y'Imana bagume kuri yo nuza be gutatira igihango bagiranye n'Imana be gutatira amategeko y'Imana be kwica abantu batarabaremye bareke ababica babici bazabibabazwa nicyo nashaka kuvugura ko zisereje ura koze cyane byiringiro ni nkuko bivuga ni gahunda ndende wa mugani nibureye ukuntu bategeka amadini kubishyira mu bikorwa kandi atabishaka kandi byagombye kuba uburenganzira bwa buri muntu wa mugani nkuko Baraka yabivugaga ni gahunda ndende rero urumva kongamije arimo aratera ubwoba amadini ku munongo wa telefone katwakire mugenzi wacu nawe tugezeho 5 1 6 8 kuri iyi ngingo ari igitekerezo mushaka kutwungura Yes Serge ni Bea mukuru uhamagaye ngira ngo ngire icyo mvuga kuri iyo ngingo kandi ndagushuhuje komera natwe turagushuhuje Madame Bea urakoze cyane ibyinshi byiringiro arabimvugiye kandi nawe twagiye dufatanya iyi ntambara no mu bihe byashize muri 2018 ibintu arangirijeho ndagira ngo nanjye mbitsindagire abihaye Imana be kuvuga babembereza wenda bavuga ngo bo ntibabikora ntibabivugana umutima uhamye babivugana imbaraga byo kubave muri kokiye ndetse nibiba ngombwa banigaragambye nibo bashinzwe roho z'abantu nibamara kujenjeka abantu bagapfa mu ubushize
Paul Kagame yavuze ngo abantu bagomba kumaje kujya baraswa ku manywa y'ihangu aho ngaho ngira ngo wenda bihaye imana bari buhaguruke ntibahaguruka ariko this time n'ukuri turabashishikariza kugira ngo iki kintu bahaguruke bakirwanye bivuyeyo bigaragambya ndetse n'amavuriro yabo bayashyiraho imyigaragambyo ko iki kintu bacyanze naho nibavuga bajenjete kuriya bizahinduka itegeko nyine kuko bari bepoze birangire Serge igituma kandi n'intervenye ibi bintu bashyigikira byo gukuramo amada ni kugira ngo bikuvure abayobozi kuko byagaragaye ko inda nyinshi ziterwa hariya ziterwa abana batoya ziterwa n'abayobozi Serge urabyibuka ngiye kuguha ahantu hane icyo gihe bavugaga ariho hambere abayobozi bari gutera abana amada ku ngufu n'iterabwoba ari nta naho babirega muri Nyagatare niho hari ahambere hari amada menshi atewe n'abayobozi hakurikiraho Gatsibo hakurikiraho Gasabo ahakane haba Rubavu aho uko ari hane niho haruhindistenze cyane ngiye nkasanga ari ibintu babagira ngo babitore mbese basigaye bempoza ku buryo burengeje ukwemera no kugira ngo bempoze ibyo gukuramo amadari ibe ihame abo bose b'abayobozi biterana amada hirya no hino ajya kurwamo ku buryo bworoshye mbese ntawe bariba ariko icyo ni icyaha gikomeye cyane akandi ngiye kuragirizaho mbabazwa n'uriya mugore kuko n'ubushize nyine twaramuvuzeho uvuga ngo jyewe ngo simbona ngo ari ukwica ngo kuko umwana batarabona izina ngo bataraba umuntu w'umugore iyo dutwite ubuzi ko ufite umwana nk'uko byiringiro bivuze ku munsi wa mbere wamenye ko utwite usegasira umwana wawe mu nda ntabwo aba ari ikinyamaswa kirimo cyangwa injangwe uriya mugore sinzi niba yaratwise yumvaga mbere y'uko umwana avuka atwite igikeri atwite injangwe cyangwa uzi ko banakubaza izina ry'umwana akiri mu nda mu bitaro by'ubungubu by'iterambere bakubwira igitsina cye daboro bati ni umukobwa cyangwa ni umuhungu bati se uzamuha zina ki ukaritanga kandi gura imyenda ijyanye n'umukobwa n'imyenda ijyanye n'umuhungu ntabwo ubigurira igikeri ubigurira umuntu none se niba ufite umuntu muri wowe deja uriya mugore aravuga ngo nta zina ngo barabona kandi izina turitanga ngo ntago baraba umuntu kandi uba waratangiye no kumwitegura nk'umuntu waramubaze nk'umwana wawe Serge aho ngaho ibintu byo kwamagana ariko ngira ngo mpamagarire abo banyamadini aba aribo badufasha gufata iya mbere kwamagana iki kintu bigaragambye cyangwa bakora ibindi bintu bikomeye cyane ndumva ari icyo kintu ndashaka kubivugaho Serge urakoze urakoze cyane madame Beya reka tujye kwa madame Vanessa nawe tukiri kuri iyi ngingo nyine ndifuza kumva ababyeyi nkamwe mwabyaye icyo mutekereza kuba amadini arimo kotswa igitutu na leta y'agatsiko cyane cyane bicaye mu ijwi rya minisitiri w'ubuzima ngamije aha ngaha mu masezerano yavuze ngo bagiranye uyu munsi ariko urabona ko amadini akomeje kunangira madamu Vanessa nawe ijambo ni ryanyu kuri ingingo ya mbere Bwana Serge murakoze mwese ndabaramukije mugira amahoro y'Imana Bwana Serge je nashaka mvuge nti utaciye mu nda ya nyina ngo abanze atwangwe uwo si umuntu n'Imana yarabonye iti nindungika Yesu akagenda muntu atabanje kubyagwa n'umuntu ntibazamwemera icisha mu nda ya Mariya abanza kuvuka ujya mugore yavuze yuko ngo umwana wakiri mu nda ngo ntabangwe araba umuntu n'ukumubabarira guko ashengeye rusoferi umwami avuga ibyo umwami wowe yamutumye kuvuga guhimiriza ategereza kubivuga ariko nawe ariyizi neza ubwiwe iyo adasha mu nda ya nyina ntabahagaze hagere karabivugira ndetse niba afite n'abana abana biwe arazi ukuntu yabatwaye inda nagomba mvuge ku kibazo cy'aba bana bataravuka ni business ihambaye kurusha yaruta yo muri Congo ntimwiyumvire ngo ni uburyo kumbure bwo gukingira abana batwara inda iki si kibazo cy'igihugu iki ni kibazo international iki si kibazo cyo kuvuga ngo nuko mu Rwanda hari ibibazo by'abantu batwita nta nagaro ikimenye mugire rosheshe murabe ni kubera ikizo fetisi abo bana bakugwa mu mada yabo batakwiza amezi icyenda bajyanwe hari aho babaha famiye yabo ngende babahambe babatwara himubanze mugire uperereji isoko Kagame ashoramo izo fetisi kandi namwe mugire uperereji murabe izi fetisi icyo aba pharmaceuticals bazikoresha iyo bakoragira ama research ku ya miti yabo Kagame afite diri n'aba bazungu none ko bajya ati ko n'abagabo twigire rero serice turaba abagabo bakonwe ntiyaciye ajya kubagabo gakona
ikimbabaza nuko atabanje gukona umukwe wiwe n'abahungu biwe. Urumva abakaza ati ubu uhagaze yaho tugira rosheshe ku bantu bawe tubagereza ku muti wa Ebola, ntiyabikoze kandi atamenyesheje umuntu n'umwe ati tuko turabatera imiti ya Ebola. Ubu izifatisi si ibintu byo kuvuga ngo ni uburyo bwo kurinda mada, kuko kuva kera umuntu iyo yagize agisida agatwarinda naho yafite imyaka 15 baramureka akabyara kandi abantu barabyara. Ikibazo si ukuvuga ngo ni uko basanze ngo umubiri w'umubyi ngo ni ikibazo ngo emergency ngo kugira ngo muri ya kayo kuvuga ngo dukize umwana cyangwa nyina. Oya, ni korta nshasha yarose korta. Urumva isoko ryiwe ntirizama, bamubujije kwiba hamwe yiba handi. Ubageze rero ko yiba abana b'u Rwanda agure kubakura mu made ya banyina bashora. Ndabasabye mwese abantu muri mu bihugu byo hanze mukeshereshe fitness kuri izi pharmaceutical icyo bazikoresha, kugira muke mumenya igituma Kagame na Kabarikiwe bariko bahimiriza abantu guhinduka abicanyi, guhinduka abagesera, guhinduka abajenosideri. Kwica abana bari mu nda za banyina ubwo ni ubujenosideri. Guhinduka abajenosideri, guhimiriza ngo amashengero ngo aze ku byo bemera by'ukuri by'Imana ngo asengere usoferi. Nicyo gituma mubona yavuze ati Imana yayirasiye ku rugamba, abona abantu ntibabyemeye babandanye gusenga, babandanya kujya mu bihuru, babandanya kujya mu misozi. Arahindura batumira ko Imana y'inyamahanga y'igicayina imeze nk'igisindi. Iyo mana abona abanyarwanda barayanse. Ubu rero ariko arababwiza ukuri ati mutegereze kunsenga, mutegereze kwemera ibyo ndababariye. Ariko Bwana Serge, ikimbabaza ni uko muri ayo madini abayarongoye nabo benshi iby'isi byabatwaye. Nicyo cyonyine kimbabaza, benshi ntibari muri mwemu. Benshi murabona amakuru aza ngo bamufate yari gusambana, yateye inda umwana wa naka, yateye inda umugore wa naka. Ibyo bintu bizirana na mwemu w'Imana. Nicyo cyonyine kimbabaza. Ariko abapasiteri bose bari muri Kristo bemera Imana babyiyamirize kuko Bibiliya dufite mu ntoki itubuza gusesa amaraso. Ndetse Bwana Serge, twebwe mu ijambo ry'Imana na bijya babesha ngo wafashwe ku nguvu ngo umwana ngo uce umwica, bijya si byo. Umwana uremewe kumubyara kuko icyaha si cy'urya mwana nicyo wagufashe ku nguvu, ariko bishoboye yuko bakimufata ku nguvu ajya kwa muganga bakamurya imiti yo kwikingira muri ajya amasaha 72 nta kibazo. Mugabo ngo kumenya ngo nasamye ngo umwana ariko aratera mu nda ngo ngiye kumukurayo, iyo ni jenoside. Ariko aragarukana agacaza kubahenda ngo yarakuye jenoside. Jenoside ayikuye mu minsi azababwira ati n'abantu mwarengeje cya giti cy'abana nabaha, abo mwarengeje 3-4, abo babiri murabazana tubatwaraho mutazi. Kandi azabikora ku nguvu, abanyarwanda azabikora kuko abanyarwanda baragowe. Abanyarwanda baragowe, Satani yakorodewe mu Rwanda. Na kamara maza kumva bahimiriza ngo abantu bica abandi, na kamara maza kadasanzwe aho bogiriye bagafatira ingingo. Abagabo babatama b'ibyigenze bagenda bashurashuza abana bangana n'abuzukuru babo, aho bafatiye ingingo abarimu bafata abana babo b'abanyeshuri babo ku nguvu, aho bafatiye ingingo ababyeyi bahindukira ku bakobwa babo bakabafata ku nguvu, aho bafatiye ingingo banarume b'abana bafata bishwa bakabafata ku nguvu. Ngo uwafashwe ku nguvu ngo vigitime ni waza abandi bamubwira vigitime, kuko icyenda bayikuyeyo bayikuyeyo ku nguvu. Kandi hari ibintu byo mu buzima byononekara. Muke mwibuka na bya bice babashyiramo ngo wowe nguri mu cicaro iki, nguri mu cicaro. Benshi batwara izonda nabo muri bya byicaro batishoboye, azagenda iyo nda bayivuruge bayikwegizeyo ku nguvu. Ibizakurikiza mubwira yuko batazamuvura akanze amahera. Kandi murumva ibyo bintu bariko barabashyiramo na kamara maza kadasanzwe. Ariko ikibabaje kandi umugore azi yuko yabyaye cyangwa nubwo batarabyara avuga ati nzabyara, akubahuka akumvisha abandi bantu yuko ngo umwana ari mu nda ntaba ngo ari umuntu. Nimba atari umuntu none biba baridiki. Nimba akiri mu nda atari umuntu mureke yigumireyo. Nimba akiri mu nda yobaramara mureke yigumireyo. Nimba ari mu nda aba yaye wa mwanda dusohora uko turiye mureke yigumireyo hatagera igihe asohoke. Nimba ari umuntu batinyiriki bafitiye ubwo buntu uzeye ubwo bwira bwo bananirwa no kurondera ibitabo abantu bakagira umwete wo kwica, bafitiye umwete wo kwica akiri mu nda. Nimba batabara abantu, nimba atari umuntu mureke yigumire mu nda abe unimba atari umuntu biramara maji na kamara maza kadasanzwe. Abana bati
cyari kubara kuri abumva ngo hariho ngo ubutegetsi ngo ubwo abanyafrika bugemeza yuko abana b'abantu ngo atari abantu bakiri mu nda bari ko bigera bipi bakuri aba ba demokrati aba barusifirani aba bafate n'abana bavutse bakaba sacrificing nibyo agomba kuzana mu banyarwanda ngo abantu bemere Rwanda East Africa yononwe rwa leta ye Rwanda bwana ni nayo izazana ibya rusoferi n'ikidodo kizatangurira mu Rwanda kukubera kujya mugabo yahisemwe gufata Rwanda akarugira Amerika akarugira Ubufaransa ntatandukanye itandukaniro ryagaburane n'abazuga kibaza ngo namwe ngo murabazi birababaje gose ahubwo na kamara maza jewe bajye badete barabunuko bamwe batinya ati nina buvamwe ne nzafungwa ariko bo urabavamwe bagafungwa kuri ko amaraso y'abana b'u Rwanda zoje kuri bo bagace bagenda bari yamamaza ta ba genocidere ngo banaka ne ba genocidere uwica wese n'umu genocidere ntacyo kuvuga ngo ubwoko uwica wese n'umu genocidere bwana seje mu gihe twari ubuzima bw'umwana w'umuntu kandi umutwara tayi gutavira uhusha nta burenganzira umuntu yaba leta ya perezida yari umusoda yabiki nta burenganzira abafite bwo gutwara ubugingo bw'undi mwana w'umuntu kandi kukarengane ubu rero hageze yuko bafota izitarabyara n'amabanga ariko ni kubanda ibi bintu byigwa ko mugasebera ndetse nayo madini akigisha abantu babo kumenya neza yuko ubuzima bufite agaciro kumva amatungo yose babareke babatwara amatongo babareke babimagize babiminga babareke mugabo ubugingo babukize kuko tugeze muri ya myaka bibiri ivuga ngo abakristo bazohamwa benshi rero bibaza ngo bubite ngo abakristo bazohamwa ngo bizaza ngo muri bya bintu dusoma bya kera ngo igihugu cyose no bazaza batarutira haza ubutegetsi satani aranda mu gikuzimu azana mu bihugu ubwo butegetsi buza butoteza abakristo mu buryo nk'ubwo kuko nta gahamo gasumba kumva yuko umwana wawe azicwa nta gahamo gasumba kumva yuko wa mugabo we uzatera inda umuntu aho wabonye umwana wawe bakamukura bakamutwara ndetse n'ikiziga ntimukihogone ibyo ni terorisme ya spirituale bwana Sergio urakoze urakoze cyane madame Vanessa wabivuga ntiyabirangiza kuko mu gihe barimo gusaba yuko itegeko rishyirwa mu bikorwa nyine mu mavuriro y'amadini ni nako mubona irindi tegeko ryo gutwitira abandi rero ngo bavuze ibyaro nayo ni business mu Rwanda bamwe bati nimuzivanemo abandi bati mubatwitire wa mugani wa Vanessa bashaka kuba hari indi business yinshi inyuma ariko tuzageza zora tubiganiraho reka njye kwa madame Bea muto nawe wenda gira icyo tubwira kuri ingingo mbere yuko tujya ku ngingo yacu ya kabiri madame Bea niba mutwumva ikaze ibiganiro bya Raditauka ndakoze cyane Serge ndagushuhuje nshuhuje n'abandi bose muri kumwe muri iki kiganiro iyi nkuru nanjye murimo gukoraho yabakuramo inda ni mu Rwanda byo nakaga ntabwo umuntu yamenye uko azajya abivuga abisubiramo kenshi bitwabivuze nk'uko Bea yabivuze ndetse n'abyiringiro twari kumwe muri iki kiganiro mu myaka ibiri ishize niba satari umwe n'igice twakwibukiranya neza ariko iyo wumvishije umubyeyi nkuriya Vanessa amaze gukomozaho avuga ati uburi mu nda nta zina ntabwo araboneka ntabwo ari umuntu wumva bishavuje cyane kuko sinzi niba yarabyawe sinzi niba yagira abana n'abandi bantu wese nabo wenda babatekereza nkawe ntabwo ibibazo byo mu Rwanda ni byinshi cyane birarenze ariko banyiri ibibazo bwite n'abanyarwanda muri iyi ngingo yo tuvuga abanyamadini bafite urugamba rukomeye cyane ariko kandi urwo rugamba hari nyinshi zagiye zibatambukaho kandi zibareba kandi zikigira rigifite icyo tubanengaho ni uko bashinzwe kurinda nabo nk'uko na leta ishinzwe kurinda abanyarwanda cyane cyane ku bintu bijyanywe n'akarengane cyane cyane ibintu bijyanye nk'izo ngingo zo kwica zijyanye n'ibyo batemera bakabura n'umuntu n'umwe ushobora kuvuga ati iki kintu turacyamaganye ntikikabeho bakabishyiramo umurindi si uko batabivuga ndashimira ngo akomeje kuvuga ko ari icyaha ndabizi ko bahari ariko kandi ntabwo ari kuriya bakwiye kubwira buriya butegetsi ukora ibintu nk'ibyo ejo bundi twagiye kubona tubona Kagame baramwerekana afite umwuzukuru cyangwa se kuri Twitter yanditse ko babyaye bafite umwuzukuru ese buriya uriya mwana w'umukobwa we Ange yabyaye yaba atanira hehe n'abandi bana bose bavuka ku isi ese yamufashe cyangwa n'abandi bantu bose bamwegereye bakamureba bo bumva yuko nawe yavukiye amezi 9
kwiyo bamukuramo nawe atari kubaho ibyo byose icyo ineza wifuriza wowe ku giti cyawe ukwiye kwifuriza abandi hagomvuga yuko wenda hataba igihe cyo bibaye ngombwa kubera ubuzima bw'abantu bombi hagati y'umwana na nyina nubwo ibyo ngibyo bifite ukundi kuntu bisobanurwa ariko kandi ntukwiye guhatira umuntu gukora icyo adashaka kuko ikibazo kiri mu Rwanda nuko bashinganywa amategeko ntago bazi ko gukuramo inda nta kibazo icyo wita kubukemuye ahubwo ubuteye n'ikindi kintu sinzi abo bantu bakuramo inda niba bazi ingaruka bagira mu nyuma nazo ziruta hari kubabara na twese kubabara nabyaye igihugu kimeze kuriya tuzemo abo bantu ibihumbi n'ibihumbageza bagiye bakurwamo izo nda ku ngufu cyangwa se bazigiye kuzikuramo kubera ko nyine babifite uburenganzira nk'uko leta irimo kubyoroshya impamvu ni ukwibaza ngo mbese izo nda zitwarwa zite impamvu ni ukwibaza ngo mbese impamvu abo bana batwita igihe kitageze batarashaka batarubaka imiryango biterwa n'iki icyo kibazo aricyo bahagarara umunyarwanda wasaguye kwibaza impamvu muri iki gihe mu Rwanda ariho hari abatwara inda benshi cyane kuruta kera mu myaka yose yashize ibyo bintu bagomba kubyibaza kuruta kujya gushyiraho ibintu bihanitse byo kwica abantu mwica ngo ntabwo umuntu ngo ari umuntu none se niba atari umuntu niki muramukuriramo iki cyerekana imeranwe na Vanessa wamurekeyemo none tukazareba kwiyo ndizabyara inturusu cyangwa se izabyara umubirizi cyangwa se izabyara umuyenzi ko udashishikajwe nuko harimo umuntu icyo gihe urwana n'icyo wa mugore we uri kuvuga ngo ntabwo ari umuntu ngo ntabwo aragira izina wabyihoreye noneho tukazareba ikizava muri izo nda z'abo bantu ushishikariza ko bakuramo amada kandi ari abana ari niko nawe wavutse ni ingingo ku babyeyi twe twabyaye iri emosiyoneri kubera ko iyo umwana wumva umutima w'umwana atera mu nda nta kintu kiza gisimisha nkacyo ntabwo rwose nge ndemeranywa ko uko wayitwara uko ariko kose ntabwo ntekereza ibyo ni ku giti cyanjye ntabwo mvugira abandi bantu mu myemerere yanjye nibyo nemera iyo amaze kumva umwana atera mu mutima w'umwana yamaze kuremwa nta kindi kintu kiza cyagombye gushimisha umubyeyi uko bizagenda uko ariko kose uwo muntu aravuka akazaba umuntu akazakora ibyo Imana mugeneye gukora aje ku isi ninde muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo gukuramo kwica ikimani tishe impamvu uwo mwana aba yaremwe mu nda ni uko Imana ifite ikimushaka tukabemera Imana n'abatayemerwa bafite ukundi kuntu bagenda ariko nabo bazi uko umuntu avuka bazi ko ari izindi mbaraga ibyo ngibyo ndavuga giye ku giti cyanjye ibyo nemera nemera ko Imana ari irema kandi nemera ko Imana ari yo itanga cyangwa se igatwara mu kimwe ibyo rero abanyamadini bari mu Rwanda nubwo ba Rwanda rwagurishijwe muri makeya yubonye abantu bo mu Rwanda bose barapfutse umunwa basoma bagiye kurya gusa bumva ari ibintu bibabaje harimo abagore harimo abasaza abantu bakarengana umunsi n'ijoro kugeza n'ubwo bagiye kubasanga no mu nzu bakajya babatwara bategeka n'uko bahagarara n'uko baryama n'uko batwita n'uko bagira bate ngumva bikojeje isoni kumva ko ari igihugu kiri kuri mape y'isi banyarwanda banyarwanda kazi cyane cyane banyamadini iyi ni intambara mugomba kurwana nk'uko muvuga ngo mwirirwa mujya mu biterane musenga mujya mu butamu mugende musenge maze murebane n'Imana musenga ibabwira icyo gukora naho ubundi Rwanda rwaratewe ariko abanyarwanda bonyine nibo bazavuga bati nta munya niwe tuzikorera iki nta munyamahanga uzabibakorera uko byagenda gute n'uzaza basatira nuko azabona hari icyo mwebwe murimo gukora ni mu byanga murabona imbaraga ariko ni mu byemera nta zimbaraga muri bubone zibafasha gukora ibyo ngibyo icyo nemera cyo nuko igihe watate ubona ugutabara ariko igihe wicaye washimye nta muntu n'umwe ushobora kuza ngo amenye icyo ufite kuvuga ni ngombwa guhakana no kwemera ni ngombwa mu buzima bw'umuntu namwe mubishyire mu bikorwa ibyo birashoboka nagira ngo rwose banyamadini mukanguke mukanguke bwarakeye mureke kubona inshingano mwawe hano ku isi iyo nkoni mufite yo kuragira abantu b'Imana iyo nkoni mufite yo kuragira yo kugera ikirenge mu cy'Imana hano ku isi mugombye kuba ari ibyo mukora kuruta gushaka amaramuko cyangwa mutashatse kumva ko mugomba guceceka ariko ibyo mushinzwe kurinda bikagenda
bikagenda nkuko nguko ugasanga abantu barapfuye abantu barishwe abandi bagiye muri ubwo buryo kandi ejo mugakomeza ngo muri abanyamadini mutabishoboye nimufunge izo nsengero mufunge buri muntu wese ajya asengera mu nzu cyangwa asavuga ati yewe ntacyo ntiyoboye kuko akazi karaba karabananiye ariko mu rwanda intambara itsinda ndabizi ko harimo abagore n'abafite imbaraga zo kurwana niyo myuka uko byashoboka byose nge ntekereza ko umunyarwanda ari umuntu nkundi isaha n'isaha aho azabishakira aho muzabona ko akarengane kari mu Rwanda karenze muzabigeraho kandi muzabona n'ababatera imbaraga zo gukomeza kwanga ibintu nk'ibyo ngibyo bigiye bikurimbura igihugu imivumo muzana mu gihugu yonyine ni imivumo mutazakira ni imivumo muzaraga abana banyu n'abuzukuru abo bashoboye kuvuka namwe mukazasanga mu by'ukuri ntacyo mwakoze mukiri kwisi ibyo rero byaba ari umugayo ku muntu witwa ngo ni umuntu w'umunyarwanda ni umuntu utekereza iryo ni umugabo cyane kuraga igihugu nk'icyo ngicyo n'abo mwashoboye kubyara murakoze cyane ndabashimye Serge urakoze cyane Madame Beya reka dukomeze mu nyemerere tujye ku ngingo ya kabiri ingingo tuyimazeho igihe kirenga isaha ariko bizasaba yuko n'abagenzi banjye bazayigarukaho kuko bino bintu nibyo kwamagana cyane ndagira ngo tujye ku ngingo ya kabiri ingingo ya kabiri twayivuze mu kwezi kwa munani ntabwo ari ingingo nshya ahubwo ni ukubera yuko iyo amakuru mashya abonetse tuba tugomba kuyabazana tukayababwira iyi ni ingingo irebana na n'imibiringo yabonetse mu rugo rwa Nibizi hari i Nyamirambo twabivuze mu matariki nka 15 z'ukwezi kwa munani no kuri Aditahuka ubwo bavugaga ko hari i Nyamirambo habonetse ibyobo ngo byajugumemo ngo abatutsi baguye muri genocide icyo gihe mbibabwira nyine twavugaga ko amakuru yatangwa ngo imibiri isaga ijana yabonetse mu kagari ka Kivugiza aho bavuga ko ari imibiri y'abatutsi bishwe muri genocide ni mu rugo rwa Simbizi Francois wafunzwe akaza no kugwa mu bitaro nyine ubwo nyine yakorerwaga iyicarubozo mu magereza wenda akaza kugwa mu bitaro ntabwo yaguye muri gereza nkuko babyandika mu nkuru zabo ariko yaguye mu bitaro aho yararwariye kandi amakuru twabonye na kuri Aditahuka nuko yavugaga ko iyi mibiri yari izwi hagati iyi mibiri yari izwi kuva muri 95 96 amakuru y'imibiri rero yatanzwe kuva 94 95 ubwo Simbizi Francois yagarukaga iwe mu rugo ahungutse kuko nawe yari yarahungiye mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda ndimo ndababwira amakuru nababwira icyo gihe tariki ya 15 z'ukwezi kwa munani Simbizi Francois na Mukakarira Petro Nira bahunze i Kigali kubera umutekano wabo na 94 bajya mu majyepfo y'igihugu Simbizi Francois akaba ngo ari umuhutu ukomoka i Gitarama akaba yari mu ishyaka rya MDR ku gice cya Faustin Twagiramungu nawe kandi ngo akaba yarahigwaga Petro Nira Mukakarira ngo ni umututsikazi nawe wari ufite umutekano mukeya nyine bitewe nuko ari umututsi aya makuru y'imibiri rero kuva icyo gihe yakomeje kuvugwa inkuru twamenye uyu munsi rero inatangaje nuko mu bayobozi bagiye bayobora hari i Nyamirambo noneho nuko hari uwatawe muri yombi witwa Betty Nyiramabengeza Betty Nyiramabengeza rero akaba yarayoboye hariya i Nyamirambo imyaka yose isaga 10 amakuru turimo kuvana hariya ikivugiza akaba nyine yabashyira mu majwi Betty ko atigeze atanga amakuru kandi yarabaye umuyobozi imyaka 10 yose hano kuri Aditahuka twagiye tubabwira ko amakuru yatangwaga abo bose babizi bari mu buyobozi bari bazi ko imibiri hari kubakavuga bati nimuyihorere birabyo birimo abahutu birimo abahutu abayobozi bose bari bariye nta utabizi kuko amakuru yatanzwe ubundi na Nibizi n'umugore we ariko bati nimubyihorere nyine iyo ni imibiri irimo abahutu nyine ntabwo twajya gucukura aya magufa kuko tutayajyana mu rwibutso ariko murebe ko FPR igihe kigeze ihindura amakarita ikajya kuzana imibiri iti twabonye indi mibiri ni kuri uyu mugore tuganira uyu Betty yataye muri yombi ndacyategereje bagenzi bajya mu Rwanda kuma amakuru y'umwimerere wa mugani amakuru amakuru nyine yuzuye rwose agaragaza icyo akurikiranyweho ariko abambwiye abampamagaye bambwiye ko Betty nyine Nyiramabengeza yataye muri yombi kubera ko ngo yaba yarahisha amakuru y'imibiri noneho namwe nimumbwire umuntu wavuye hanze y'igihugu cy'u Rwanda nawe agiye kugerekaho icyaha cyo guhisha amakuru nkaho ariwe wishe aba bantu cyangwa bashyize muri babyo inyungu se Betty yagize kudatanga amakuru ni iyihe cyangwa inyungu bagize yo guhisha amakuru ni iyihe hari byinshi tuzaba tohoreza cyangwa twarabyumvise yewe abantu benshi babaye i Nyamirambo hariya barabizi
nabo baja kinziza biruka gaba kusanya makuru yo mu mirenge barabiza amaraporo bahabwaga ntabwo rero beti yari guhisha makuru wenda bifitemo inyungu ariko vuko turimo kubibona twe turababwira ibirimo kuva mu Rwanda ari yakivugiza amakuru yo kutubwira nuko akurikira ngo guhisha makuru iyi nkuru nta commentaire tuyikore kuko nta nubwo barabitangaza ndakeka ari bwo bwa mbere mu byuri kuri raditahuka wende barabyuka bamurekura kuko twabivuze ariko nicyo cyangwa akurikiranweho na wakubaza ikintu bafungira Betty nyiramabengeza wabaye hari umuyobozi imyaka 10 yose ari konseye akaba nta cyabigeze bamufungira cyangwa mukurikiranyeho ariko amakuru y'imibiri niyo atumye atabwa muri yombi nta yindi komante nakora kuri iyo nkuru kuko hari byinshi wende ejo nzaba namenye muri iyi minsi rero tuzaba dufite amakuru afatika yizewe rwose arebana n'ikibazo cya Betty ariko kuri mugoroba nuko aricyo cyaha arimo kuregwa ndagira ngo tujye ku yindi ngingo ya gatatu twihuta kuko iyi ngiyi ni ukubabwira nyine ibyabaye sinzi niba comrade Maitre Rusagara niba unyumva wenda wa kanda rimwe nkaba ari we mpijambo kuri iyi ngingo irebana n'ubutabera ni ikibazo kirebana nanone n'imanza zirimo kuba mu Rwanda muri iyi minsi imanza zirimo kuba mu Rwanda muri iyi minsi abenshi bazibazaho byinshi abenshi baratwandikira abenshi barabaza bati ariko Kagame azajya afunga yirirwa avuga ngo yacira imanza abantu amaherezo yabyo muyabona mute ni ikibazo wenda Rusagara yamfashe mu rwego rw'amategeko sinzi niba wenda nyumva komeje Rusagara niba unyumva wakanda rimwe ndagira ngo turere kuri iki kibazo cyabaye kuva ejo barimo barabonesha mudatiru ndetse ngo n'abagenzi be ariko iyo ukurikiranye imiburanishirize y'izi manza tumaze iminsi tuvuga kubya Paul Rusesabagina tumaze iminsi tuvuga kubya Karise Sankara tumaze iminsi tuvuga kubara abayoboke ba FDU tumaze iminsi amfatirebye imanza ziri mu Rwanda zose zishingiye ku butegetsi bwa Kagame Kagame afite impungenge ko ubutegetsi bwe yabwamburwa n'abantu wenda ngo baba bashaka gukoresha imbaraga usibye ko babyita ngo ni imitwe yitwaje intwaro ngo cyangwa ngo iterabwoba ntaterabwoba riri mu Rwanda hari abaturage bababaye kandi bitinde bitebuke bazaboza kiriya gihugu iyo ureba imanza ziri muri koti cyangwa ziri mu nkiko ntushaka kuzibara ngo uzirangize itsinda rya mudatiru rero nk'uko babivuga uyu munsi ngo rikaba ngo ryakomeje nyine ngo kwiregura ariko ugasanga noneho iyo ureba n'imiburanishirize y'imanza usanga ibyo bemeye bari muri libe cyangwa babakuramo amakuru sigarimo kuvuga uyu munsi mwiburana urabona ko ibyo bavuze bari ku ngoyi sibyarimo kuvuga uyu munsi mwiburanishwa nk'uko nabyita cyangwa nk'uko twabivuga ni ikibazo gikomeye cyane kikwereka ko mu Rwanda ubutabera bwaho buragoye ubutabera bwaho kubwizana nabwo ni ikibazo reka tube twumva reportage ya VOA mbere ko twagitovivugaho muri rusange ubushinjacyaha buraregera itsinda ibyaha byo kurema umutwe w'ingabo utemewe cyangwa kuwujyamo kugambirira kugira nabo ubutegetsi buriho kugirana umubano na leta z'amahanga hagamijwe gushoza intambara ku Rwanda n'icyaha cyo kurema umutwe w'abagizi ba nabi no gucura umugambi wo gukora icyaha cy'iterabwoba abireguye kuri uyu wa gatatu ni abasivile bemeza ko bajyanywe mu mutwe witwara gisirikare wa P5 muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abo babimburiwe n'uwitwa Defense Mbarushimana wavuze ko yakuwe mu gihugu cy'u Burundi yizezwa kujya guhabwa akazi ukurikije uko bisobanura uyu n'abagenzi be baravuga ko bagejejwe mu mutwe wa P5 ku gahato basobanura ko bakigeramo bavuze ko bawusohokamo kuko bisanze bakoreshwa igisirikare mu mugambi wo kugira nabo ubutegetsi buriho mu Rwanda Bwana Mbarushimana avuga ko ageze mu mutwe wa P5 yahawe inshingano zo kuba umwe mu barinzi b'amajoro Habibu Muda Siru wari yarasezerewe mu ngabo z'u Rwanda za RDF nyuma akaza kujya mu mitwe yitwara gisirikare icyakora umucamanza mu bihe bitandukanye yakunze guhata ibibazo by'umusubirizo uyu wiregura avuga ko yari mu mutwe wa P5 yarawujyanwemo ku ngufu umucamanza yamubwiye ko bitumvikana ukuntu yari kugera muri uwo mutwe agafata imyitozo ya gisirikare yarangiza akagirwa umurinzi wa majoro Mudasiru mu magambo umucamanza akamubwira ko izo nshingano zihabwa abantu biboneka ko bazi kurwana kandi babizerwa Mbarushimana kimwe na bagenzi be mu mbabazwa yabanje mu bugendacyaha urukiko rubibutsa ko bemeye ibyaha bakanabisabira imbabazi none kuri ubu bagahitamo guhindura imvugo umunyamategeko umwunganira yabwiye urukiko ko Mbarushimana nubwo yabaye mu mutwe wa P5 atabigiyemo ku bushake bwe ashingiye ku magambo y'uwo yunganira ndetse na bagenzi be bagiye biregura umunyamategeko yabwiye urukiko ko bavuga ko bari bameze nk'abafashwe bugwate na cyane ko ngo abari abayobozi muri P5 bari baravuze ko bazaturuka icyo gisirikare bikamenyekana bazajya bafatwa bakicwa byateye majoro Mudasiru guhitamanika ukuboko hejuru maze yaka ijambo yavuze ko bamushinja ko yarababereye ikibazo bigatuma badatoroka bitari ukuri kuko kuri we ngo ntabwo bazi icyabazanye
yabonye mu rukiko yasabye kutamwitwaza bagambiriye kubigira impamvu nyoroshya cyaha yavuze ko hari nabandi benshi baturukaga kandi ko byigeze kubaho kwajya kwivuriza mu Burundi Mbarushimana nabo bari kumwe baramuherekeza agasanga icyo gihe yari mu gihugu cy'u Burundi yo bashaka gutoroka nta ngaruka byari bubagireho ku ruhande rw'ubushinjacyaha bukavuga ko abiregura bavuga ko bari mu mutwe wa P5 ku gahato ibyo nta shingiro bikwiye guhabwa kuko ngo hari nabandi bagiye batoroka uwo mutwe mbere y'ukuraswaho n'ingabo za FARDC kugeza ngo bageze mu Rwanda basaba imbabazi bangombwa ko batagezwa mu nkiko urukiko rukavuga ko buri ruhande rwireguriyo ruvuga ko nta bushake bwo kuba muri P5 urwanya ubutegetsi bw'u Rwanda rwagombye kubitangira ubumenyetso ariko ubwunganizi bukavuga ko bubura nabushingiye ku mvugo z'abatanga buhamya bukavuga ko ibyo bakoze ari biba ariko kuva habuzemo ubushake ubwabyo nta cyaha bigize abiregura bakavuga ko bagiye bashukwana mbere yo kwizezwa akazi ariko urukiko rugakomeza kwibaza uburyo bavuga ko bashutswe bakajya mu mitwe bakayigumamo kugeza ubwo bafashwe bagashyikirizwa ubutegetsi bw'u Rwanda abanyamategeko bakavuga ko impamvu abo bunganira bagumye muri P5 ari uko nta bwiyagamburiro bari bafite afatiye kubisobanura abaregwa batanga akanabihuza n'ibyo bavuze mu mabazwa yabo mu nzego zabanje umucamanza Lieutenant Colonel Bernard Rugamba ategeka Imana yakunze kubabwira ko mu myiregurire yabo bagamije kubeshya urukiko bakavuga ko bari babakuriye barimo Major Mudasiru bababwiraga ko mu Rwanda nta demokarasi hari kandi ko nk'abantu bari barabaye mu ngabo z'u Rwanda ibyo bari barizejwe mu rugamba rwo kurubohora ngo ntabwo babibonye urukiko rukavuga ko uretse n'imyiregurire ku baregwa ngo n'imyanzuro abanyamategeko babo babafashije kugeza ku rukiko iteye urujijo urukiko ruravuga ko araho bigaragara ko banzuye bemera ibyaha ariko nanone bagakomeza kuvuga ko nta bushake babigizemo ku wa kabiri w'iki cyumweru hari hireguye abantu 11 cyo kimwe no kuri uyu wa gatatu bivuze ko hasigaye kwiregura abandi bantu 9 barimo Major Habibu Mudasiru kuko umwe mu basirikare private Muhire Dieudonne aburanishwa adahari mu baregwa harimo n'abari abasirikare bato mu ngabo za RDF bagera kuri 5 kuri bo hiyongeraho icyaha cyo gutoroka igisirikare ubufatanyacyaha mu mugambi wo kugira nabo ubutegetsi buriho mu Rwanda kuri mu mutwe w'abagizi ba nabi no kugira uruhare mu bikorwa by'ishyirahamwe rikora iterabwoba Major Habibu Mudasiru yemera ko yari umuyobozi wabo ushinzwe ibikorwa byo gutoza no gushaka abarwanyi avuga ko byose byahuzwaga na General Faustin Kayumba Nyamwasa wigeze kubaho umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kugeza ubu uyu wahungiye muri Afurika y'Epfo inkiko z'u Rwanda zamukatiye gufunga imyaka 24 adahari zimurega ibyaha byo gushaka guhungabanya umutekano abaregwa barimo baturutse mu bihugu bya Uganda Burundi Kenya na Malawi bemera ko bari mu gisirikare cya P5 gihuriweho n'amashyaka 5 na RNC ya General Faustin Kayumba Nyamwasa irimo iburanisha ry'uru rubanza rirakomeza kuri uyu bazitahuka uwakumva imiburanishirize ibera muri Kanguru Kote nkeka ko yakwibaza byinshi niba kaga zakemura ibibazo by'urubuga rwa politiki twarahe tuvuze kuri demokarasi umunsi mpuzamahanga wa demokarasi twarahe tuvuzeho twawutinzeho ariko ikibazo kigaruka wenda turi mu by'ubutabera Metero Sagarasi mubona ubundi yari kuza kuvuga kuri ingingo uko abona ino miburanishirize ariko nubwo ntamubonye wena nzara bigaruka ikindi gihe cyabivugaho ariko twabikora commentary zisanzwe nk'abantu babirebera hano hanze kandi turi ku ruhande rw'abashaka impinduka ikintu cya mbere navuga ngaha ntabwo abanyarwanda bazakangwa nuko kagacira abantu imanza cyangwa abambika imyenda akabagaragaza ku mateleviziyo akavuga yuko yabafashe bashaka kumurwanya akabita amazina ibyo ntabwo bikemura ikibazo ahubwo bituma ikibazo cyumvikana ikindi cya kabiri ko umuntu yaba arimo kugaraguzwa gati muri mu rukiko ubundi nta nubwo ubundi wagira n'ibyo byinshi bivugaho ahubwo twe tuyona bino ni ibibazo bya politike bigomba gukemurwa mu nzu ya politike ariko ntago bizakemurwa muri Kanguru Kote yaba Mudasiru yaba Paul Rusesabagina yaba Sankara yaba abarwanda cyaka ba FDU benshi yaba ba Darufa baburirwa irengero yaba muri iyi myaka amaze kuri aditahuka nta kindi mvuga usibye ababurirwa irengero abitwa abashimutwa iyo mureba nk'uru rubyiruko aba bana b'abasore bari munsi y'imyaka 20 gitwa ngo bafashwe bari muri P5 ubu se muribwira ko base batari muri P5 muribwira abanyina ko batari muri P5 muribwira ko banyina rume batari muri P5 ushaka gufunga umuntu umwe ariko abandi basigaye bakajya muri P5 gufunga ntabwo aricyo gisubizo guca imanza ntabwo bikemura impamvu ituma abantu bagomba guhaguruka bakirwana bagashaka uburenganzira ibi bigomba kudutera imbaraga natwe ku ruhande rwacu dushaka impinduka kugira ngo twihutishe iyi strago kugira ngo turamire abashaka kuramirwa none se ubu ngo babo kubita agafuni buri munsi babari muri P5
aba bazirika kando yituraza kubigarukaho ubwicanyi mu gukorwa bukorerwa abakongomani bati ni stile y'inyenzi nkuko babinyandikira cyangwa inkotanyi ndese ni P5 birimo kubikora reka nakire komerede inyarasi rusagara kuri ingingo noneho tube twakomeza twihuta mu kanya komerede rusagara nagira ngo mbanze ngo ikaze numve niba unyumva ikaze mu biganiro bya Radio urakoze cyane Serge komikaze ayo munsi byo zaradio itahuka ndagusuhuje suhuje n'abandi batwumva n'abazatwumva mu minsi iri imbere urakoze urakoze cyane ndizera ko wankurikiye kuri ingingo kugira ngo uyidufashe wowe yitubwire kuko uri umunyamategeko uvuga ibintu mu rwego rw'amategeko ikibazo cya mbere nakubaza no kubanza kubaza nti wabonye ute iyi miburanishirize yabaye ejo kuwa kabiri yabaye umunsi kuwa gatatu ndakeka n'ejo bazakomeza kuko barashaka kwihutisha iki gikundi cy'abantu barenga 30 byitwa ko ngo ari ubutabera mu gutanga ariko nabonyemo kwivuguruza hagati y'ibyo bavuze mwibazwa n'ibyo barimo kuburana na magingo aya iri buranisha wari bonye ute comrade Maitre Ignace Rusagara urakoze cyane Serge kimwe n'abandi bose nanjye nakurikiranye imiburanishije y'izi manza y'inkiko zo kwa Kagame nta gitangaza kirimo usibye ko ibyaha tumaze kubimenyera ariko ikintu navuga kimwe cyangwa bibiri icya mbere navuga kuri kamere y'uru rubanza rurimo ruburanishwa noneho nkanavuga no ku myitwarire y'abacamanza muri uru rubanza Serge Nyirango uru rubanza Mudasiru baregwamo n'abandi ni ibintu baregwa n'abandi bose baregwa ibyaha bikomeye byerekeranye n'umutekano w'igihugu ariko cyane cyane ibyaha by'iterabwoba ibyo byaha rero ari ibyaha bikomeye cyane muri make mbese umuntu yavuga ko u Rwanda ruba rwafashe nk'uko wabona ba Bin Laden bakiriho bagishakishwa na Amerika wavuga uti buriya wenda Mudasiru ni nka Bin Laden ubwo rero ikintu gitangaje nabonye ariko kikaba kitanakwiye gutangaza ko niko ziriya nkiko zikora ni uburyo urubanza ruburanishwa mu byo mwabonye ejo Mudasiru yavuze ikintu kimwe hari n'undi mwana ntibuka neza nawe watanze impereye kuri uwo mwana yabwiye umucamanza ko afite inzitizi ndetse no mu bumenyi bwe bw'amategeko bukeya arisegura aravuga ati nubwo iburanisha ryatangiye ariko iyi ni inzitizi yatangirwa igihe icyo ari cyo cyose mu gihe iburanisha ryaba ritarapfundikirwa aravuga ati nubwo mubona ndimo mburana nubwo nza mu rukiko nta dosiye mfite mu yandi magambo ko ibyo aregwa nta byazi ibyo yiregura n'ibyo apfa kwiregura gusa gutyo ubushinjacyaha ntabwo bize buhakana ko uwo mwana butamuhaye dosiye ahubwo harenzeho gusa buvuga ko mu kuba yaratangiye kwiregura ngo ibyo byonyine ngo bivuze ko yiregura ku byazi umucamanza arahumiriza aravuga ati iyo nzitizi sindemya gihugu nikomeze ibi bintu rero usibye ko aba ari umukino uri mu nkiko zo kwa Kagame binamenyerewe ni nk'abana batoba ibyondo ni nk'uko wasanga umwana arimo atoba ibyondo ntago byagutangaza
ariko bisanze umuntu mukuru yicaye mu byondo ashishika yarimo atoba ibyondo avanga n'amazi yagutangaza wabona ko hari ikibazo gihari. Ni muri urwo rwego natwe rero turimo dutangara. Ntago umucamanza ashobora gutinyuka akavuga ngo ahisemo gukomeza kuburanisha umuntu umubwira ko atarabona dosiye, ndetse n'ubushinjacyaha bukemera ko butigeze bumuha dosiye, umucamanza ati dukomeze tuburane iyo sendikirindemi y'igihugu. Mu manza nshinjabyaha uregwa ahabwa umwanya n'uburyo bwiza bwo kugira ngo yiregure. Mu buryo bwa mbere ahabwa rero ndetse n'amategeko y'umugenera nuko agomba kubona dosiye akayisoma yivuye inyuma ingingo ku yindi kugira ngo ashobore kwiregura neza. Ibyo rero umuntu utabibonye bikaba byaba n'impamvu yo gukora ubujurire, bikaba byaba n'impamvu yo kuvuga ko urwo rubanza rutagenze neza. Umucamanza rero kuba yagaragarijwe ikintu nk'icyo ngicyo ndetse n'ubushinjacyaha ntibugihakane ko butigeze buha umwana dosiye, umucamanza yankoreye Tona Colonel Rugamba niba ari Rugamba ategeka Imana ariko nize no kumubabwira mu bihe bya mbere uwo ari we akemera buhumye ngo urwo rubanza rugende, bikwereka agaciro rya rubanza rufite. Icya mbere bikwereka ko abaregwa nta gaciro bafite. Icya kabiri bikwereka ko ari abantu bibereye mu mikino yazo, hari ibyo shebuja yababwiye bamukorera vuba na vuba bakamuha ibyemezo by'inkiko bikonda n'abari abana byemeza ko babaye mu mitwe y'iterabwoba, ko bakoze ibyaha byerekeranye n'iterabwoba, n'icyo babatumye niyo mandate. Naho ibyo kuba igikenewe ari ubutabera, ibyo kuba igikenewe ari ukuri kubiriya bibazo, nta icyo ngicyo aricyo gikenewe. Igikenewe ni impapuro bashyira Kagame ko afite abateroriste bamuteye, igihugu cye gifite abateroriste. Iyo usubiye ku bya Mudasiru nawe yavuze, Mudasiru yaravuze ati ariko mbabaze turi abantu baburana tudafite uburenganzira bwo kumenya ko tuzajya mu rukiko. Umucamanza nabyo abyima agaciro. Muri make yavuga ko yabwiwe muri iki gitondo ko ajya kujya mu rukiko. Ibyo rero bigasana birabyabaye kuri Rusesa abagira navugaga ubushize, aho umuburanyi adahabwa umwanya wo kwitegura, aho umuburanyi atabwirwa ko azita mu rukiko. Iyo rero si iyo miburanire ntabwo ari uko nk'uko bigenda, kuko mu miburanire ntabwo utungura umuntu. Igice cya mbere ntabwo ugira ibyo umuhisha ngo uzabiburanishe imbere y'urukiko ari nko gusohora utuntu mu ishati utwerekana dushya. Ibyo byose ugomba kuba waramushyikirije mbere, ugomba kuba waramumenyesheje mbere ko azaburana akaza agomba kuburana. Umucamanza rero ntabwo yizasubiza icyo kibazo niba ubwo burenganzira bufite, ahubwo yaramubindikiranyije akomeza iburanisha. Maze rero ibintu nubwo ndimo mbiganira Serije ukumva ndimo ndabiganira nk'ibintu bisanzwe kubera ko nyine mu Rwanda inkiko zabaye ziriya manza zamaze kuba umurundo, zamaze no kubarenga ntibakizi uko bazishyira ku murongo, zarabarenze. Ariko ari ahandi babyumva ari nko muri ibi bihugu n'ahandi bakumva ko abantu baburana bene ako kageni bo bakumirwa, bakwibaza niba u Rwanda nyine ari rwa rundi birirwa baririmba mu iterambere. Burya rero Serije kureba iterambere ntabwo rijya rigenda risize uburenganzira abantu baba bafite, kuvuga ko igihugu cyaba gitera imbere gifite imihanda, gifite amazu, gifite umutekano, gifite buri kintu, ariko cyagera ku burenganzira bwa bene gihugu bugahonyorwa, abaturage bakicwa nk'uwica amasazi. Izo nkiko abaturage ntizigire standard international zikoreraho, burya iterambere abari zero.
mu magambo make rero iyo miburanishije nk'abantu nayibonye ariko ni imiburanishirize itari imiburanishirize igamije ubutabera itari imiburanishirize igamije kugera kuri ahubwo ni imiburanishirize ifite mandate yo gukorera Kagame impapuro zigaragaza ko afite abantu babatera ubwoba bakazimuha hanyuma nawe akazishyikiriza baba bacancuro be b'abazungu n'abandi banyarwanda nka batomu n'abandi bakajya birirwa baririmba ngo iterabwoba mu mitwe y'iterabwoba akazishyikiriza nka ba Mico uriya wo mu Bwongereza uherutse kwandika kuri Rusesabagina abantu nk'abo ngabo iyo niyo business bihari ni business yo gufasha Kagame kubona impapuro kugira ngo azikirize abamotsi be hanyuma n'abamotsi babone ukuntu bamoka ni icyo ngicyo nakubwira kuri izo mpanza Serge Urakoze. Urakoze cyane Comrade Maitre Ignace Rusagara. Reka wenda hari uwanyandikiye ambwira ati bayobozi baraditabuka muzadufashe mutwibutse mu myaka ya 90 nyuma yaho abo leta y'u Rwanda icyo gihe yaciraga imanza ntabwo mbizi iyo myaka ya 90 rwose nzi ko hari abantu bacirwaga imanza ku ruhande rwa FPR ariko ntabwo namenya amazina abafite bazabime nzabibasangiza ni komantere yarije Maitre Rusagara nta byinshi nakoza kuri ingingo reka turebe ejo sinzi bizavugwa ejo wenda kuko bavuga ko bazakomeza n'ejo ariko hari ikintu nyine nk'uko rubivuze leta gatiko cyagaragaza ko izahonyora buri wese wumva yuko yayirwanya biciye muri urukiko nyine rwa kanguru kote ariko ibi ntabwo bizakanga abantu guhora bashaka impinduka ndumva twasoreza nk'ingingo tuzabigaruka ejo tumubonye andi makuru mashya niba aricyo twabwira abanyarwanda. Wakoze cyane ukomeze ugire umugoroba mwiza. Reka ngaruke kuri bagenzi bacu turi kumwe hano niba arushaka gutanga igitekerezo mu ngingo tumaze kuvuga buri wese mu magambo yari bari igitekerezo mwatanga reka mpere kwa Jacques Baraka twihuta noneho ndaza njye kwa Byiringiro Vanessa Beya hari na Comrade Felicien iminota icumi n'ingahe tuyarira ibitekerezo kuri iyi ngingo buri wese atanga ibitekerezo wenda mu magambo ahinnye kugira ngo tujye kuzindi ngingo twihuta. Comrade Baraka kuri iyi ngingo sinzi niba aricyo wabivugaho imiburanishirize yo kumva ngo Kagame azajya ahonyora buri wese ngo amujyana mu rukiko ijambo riryanye. Bwana Serge abadiktateri bose nikuri yabakora kuba narabonye ibyo mu butumwa yakoraga nkabona ntaho bitandukanye n'ibyo Kagame ari gukora uretse ko Kagame we yasize akarushyo nkuko nabivuze ubushize mu Rwanda niba nuko bakohereza Guantanamo kugira ngo wapreferera kujya Guantanamo kugira ngo ujye mu Rwanda. Mu Rwanda nta na butabera buba mu Rwanda iyo uri muri justice y'u Rwanda ujye umenya yuko d'office uri icyabajya ubushizeho nta burenganzira ufite bwo kujurira nta burenganzira na bumwe ufite ufite iyo bakujyanye hariya hantu baba bakoretse ko bagufashe ko nta burenganzira na bumwe ufite bwo kwidefanda nta justice iba muri kiriya gihugu ntizigera ibaho ku gihe cya Kagame kubera ko we kuva yatangira naho ageze ubu ngubu ntabwo yigeze akoresha amategeko ntabwo ari umuntu uzi icyo amategeko ashaka kuvuga ntabwo ari umuntu wigeze wubahiriza amategeko ntabwo mbona ukuntu muri regime ya Kagame abantu bagira ubutabera. Rero abanyarwanda bagomba kwishyira muri context y'ubuzima bwabo bakamenya yuko baba mu gihugu kitagira ubutabera. Abantu bose baza biyopuza kuri bo ntabwo abakonsidera ko bezopuza ahubwo we ababona nk'aho ari abenemi be
kandi Kagame ntabwo azemera umuntu uza mu contradiza kora ko nigeze aba cyangwa se aba ahantu cyangwa agira ubuzima aho bashobora gukontradiza umuntu n'umuntu ubuzima bwe bwose ntabwo twabivuga kuri radio ariko ubuzima yagiye agira mu Bugande akakomeza no mu Rwanda ntabwo umuntu yasaba Kagame ikintu adashobora kumuha Kagame ntabwo agira umutima w'umuntu Kagame ntabwo agira iyo impuhwe Kagame ntabwo ashobora no kwicara ngo atekereze ati se iki kintu ndi kugikora kugira ngo abaturage bazabe aribo les principaux bénéficiaires cyangwa se ikintu ndi gukora ni kibi gishobora kuzagira ingaruka mbi ku rubyiruko rw'abanyarwanda ibi byose biri gukorwa mu Rwanda ni ibintu bizagira impact ikomeye cyane ku rubyiruko ibi bintu byose biri kuba mu Rwanda ni kubera ko nta butabera buri mu Rwanda nta demokarasi iri mu Rwanda ntabwo umuntu ashobora kujya mu Rwanda ngo yiyamamaze ari libre nta kibazo ashobora kugira none se Kagame we yumva yuko igihugu kitarimo uburenganzira bwa muntu abantu bazakomeza kwemera kubaho gutyo nta muntu ushobora kwemera kubaho adafite uburenganzira bwe icyo kintu bagomba kucyumva rero abantu bazakomeza biyopoza kandi bizagera naho bitangire no kuba opposition mu rugo iwe kubera yuko nicyo kintu yashize mu baturage kizagera kigere no mu miryango ye aho ari hariya hajya mu bitango kimwe muri yanzu yatuye mu hariya mu bitango kibwa na Serge wamfasha aho hano ngo ni muri gwiro muri gwiro opposition nayo izahagera kandi ikintu abadiktatori benshi bibagirwa nuko ushobora kuba mu gihe kirekire cyane ukandamiza abantu utabaha droit zabo ariko birangira abo bantu aribo bari kurekitora droit zabo nawe uri kujya muri situation utashoboraga kwimagina kireba mu butu kireba ura muri perezida muri sida kireba barabandi ba perezida bose njyewe nibaza niba Kagame aticara cyangwa se abamuri uruhande bakamubwira bakamuha conseil yuko nibura yashyiraho ubutabera abantu bakagira icyo nicyo kintu cya mbere bwana Serge cya kabiri nuko abadiktatori benshi bakomeza kuguma ku butegetsi igihe kirekire bakumva yuko batavuye ku butegetsi nta bundi buzima bagira ariko ibyo biterwa n'abaperezida bamwe baba nk'abaparveni kubera ko nta bundi buzima we yigeze ategura akiri mu ishyamba avuga ati ngewe gutya mbona ubuzima bwanjye buzamera ndibuka bari kumubaza nimba aziyamamaza akavuga ati ngewe ntabwo nzongera kwiyamamaza ahubwo byaba byiza yuko navaho nkazandika igitabo cy'ubuzima bwanjye Bwana Serge ndi kukubwira yuko Kagame ntazagira igihe cyo kwandika igitabo cye icyo gihe ya mirongo ashyiraho uwo murongo yarawurenze kera ntabwo bizashoboka abo bantu bose bari kugenda bafunga reba Bwana Serge ukuntu bamaze kungana ibyo bavuga byaba ari byo byaba ari byo cyangwa bitari byo ariko ikibazo ntabwo kiri kuri bari abantu bari gushyira mu mapiyo cyangwa se ari gufunga cyangwa se abantu bari kujya mu mashyamba ikibazo ntabwo ari kiri aho ngaho ikibazo ni uko nta demokarasi iri muri kiriya gihugu nta butabera buba muri kiriya gihugu iyo uvuganye n'abantu bari mu Rwanda n'abatari kuvuga ariko iyo avuze barakubwira ati ngo uriya muntu turamurambiwe
Donc azahora ari muri biriya muri yo butabera ari gukora ira justice ya cinema ariko ntabwo bizarangira bizahora bikomeza kuriya kugeza igihe nawe iyo justice iyo injustice imuhuritse ikamuvana kuriya ntebe ariho murakoze genocide urakoze cyane comrade Barack nko navugaga nti ni ibintu bicekeje ariko ankurikije ibitekerezo nandikira hano kuri WhatsApp bamwe bavuga ati nta gitangaza ibyo Kagame akora ati amateka asa nk'ayisubiramo ariko Kagame afite umwihariko yumva ko buri wese azafunga ntashaka gutega amatwi ntashaka gufunga uruga rwa politike bibiti yabivuniye mu matwi we yumva ko demokarasi ari karachinikove niko bimeze ariko abanyarwanda ntibagomba kubyemera abanyarwanda bagomba kurwana bahagaze yewe nubwo rwose rugamba rwafata indi myaka myinshi cyane iri imbere ariko nubwo tutarutsinda tukarugwaho abana bacu cyangwa abuzukuru nabo bazarurwana icyo niyo bita determination y'umugabo uhagarara kanga ikibi ntimugakangure rero nibyo bavuga ngo baba bafunze abantu baba babajyanye muri kanguru kote byiringiro twihuta niba ari cyo wavuga kuri ingingo mu magambo ahinnye ni kubibona nawe icyo washimangira cyangwa twajya ku yindi ngingo uko bibona ijambo ryanyu urakoze Serge nashaka gusa kubanza nako kwibutsa abasenyeri bacu batuyobora mu madini yuko bemeye iyo gahunda ya leta yo gukuramo inda bazibaze iyo inda Bikira Mariya yari atwite Yezu iyo baza kuyikuramo abo basenyeri baba bakora iki ubu ngubu ibyo rero bibaze yuko igihe cyose bazaba bemera bagashyigikira abakuramo inda bazaba barimo bica Yezu ni Yezu yaje gukiza abantu abo barimo bakuramo bakuzamo ni gahunda y'Imana baba barwanya ni abagira ni antikristo abo ngabo nabo icya kabiri ndashaka kuvuga Serge nayo cyanyuma nuko umunyamategeko yagiye cyangwa se niba hari byaba ari byiza ndashaka kumubaza bari abantu barimo baburanisha ubu ngubu bafashwe gute bageze hariya gute ntabwo baba murakoze jyewe ikintu novuga kuri barya abantu bwana Serge bariya abantu ni impirimbanyi za demokarasi bariya abantu ni abahutu n'abatutsi ntibazitwaze ngo ubwoko bariya n'abantu baba ku ruhande rw'abahutu rw'abatutsi babonye neza yuko ku by'ukuri ubutegetsi buhari acyo bumari abanyarwanda bose baravuga ati duhaguruke natwe turaba uburyo twohindura nubwo bikiri mu ntango nubwo ariko baratotezwa nubwo bijya byose bavuga nta muntu n'umwe byemera ibyo bavugira muri ruriya rubanza kuko murazi ko baba bakubiswe nayo bose akabavamwo ariko icyo no kubwira ukuri cyo bari abazaba kuri lisiti y'impirimbanyi za demokarasi ntibazaba kuri lisiti y'abashimuta abandi ntibazavuga ngo bari ni bene naka bahora bashimuta abantu babica ngo ku ntwaro y'uwo bita Kaga bariya bari mu mpirimbanyi za demokarasi ni kubandanya abantu babasengera kandi genda zineza impinduka izoza nubwo agerageza gufata abantu iterabwo bakoresha mu gutoteza bamwe ngo ariko ahangwa hakarorero ngo abandi ahubwo ariko aravuga ngo bariya ngo ni P5 mu gihugu iwanaho hariho na P10 na P20 kuko ubu bose baramwanka na bamwe kera bahora bwana Serge bakimukunda bukebuke aho iyi koronizi akabasanzariza ibintu bakabankira amabizinesi yabo agapfa ibintu bikononeka rwose baramwanka ubu rero ibyo yitwaza ngo afitiye ngo ubwoba P5 nagirire n'ubwoba ndetse kwanza arabufise n'abo basangira ku isahani imwe bwana Serge yicare atitiranye n'abatinya kukubera ko ku by'ukuri kubera ko yari aze kuzana amahoro ubwa mbere yabesha ngo amahoro ngo ariko arondera abatutsi ngo amahoro ngo nibo ngo bacinyijwe
ariko abatutsi barabyitegereza nabo benshi basanga n'ubuntu ikinyoma nta mahoro yazanye abatutsi nta mahoro yazanye abahutu ewe nta namahoro yazanye abirabure nta muntu numwe azakunda Kagame Kagame na Idi Amin bose bazoryama ku gitanda kimwe ikuzimye bazoja satani nyene ahabazo sanga yarabasatiye guko ibintu bariko barakora bakorera abana b'abantu n'ibintu bibabaje cyo bwana Sergio icyo nico no vuga imbanda nemeza ko bajya ari impinimba za demokarasi takindi murakoze urakoze cyane Vanessa unabivuze neza kuko ikintu kimwe abanyarwanda bagomba kumva abanyarwanda bagomba guhaguruka buri wese agafata icyo ashoboye bakirukankana uyu mwicanyi kuko igihugu cy'u Rwanda yarakigurishije byararangiye ndacyakora rya perereza kuri za investment ngo kugura amadrone kugura amadege cyangwa gukora za investment mu bayisiraheli n'ahandi hose mu gihe abanyarwanda n'agapfukamunwa badashaka kukigondera n'inzara ibishe ubukene ariko yirirwa yivuga ngo arashora imari ngo kugura ngo za drone ngo zikajya muri za security ese bune drone izajya muri security mu kihe gihugu ariko ibyo byose nyine nawe siwe ni igikoresho cya matsibe nk'uko nyine baraka akunda kubigarukaho cyangwa byiringiro bakunda kubishimanya kuri radio Kagame ntabwo ari umunyarwanda Kagame ntabwo ari umunyarwanda buriya muri Zaire ndakeka baraka wenda zabitubwira hari igihe cyageze abazungu abakongomani abazayirwa cyangwa abakongomani bafata amamesa bakajya bafata abazungu bakabashyiramo bakabatwika hari igihe bizaba rwose muri ra Rwanda ntabwo mbyifuza ariko niba badahinduye rwose imikorere niba badahinduye imikorere u Rwanda ruragana habi hari abantu bagashaka buhake bitwa ko ari abavandimwe bacu muri ra Rwanda ibyo bakorera abanyarwanda birababaje cyane twihute na Kire Felicien nyuma ya Felicien ndajya kwa Beya noneho ndabona na comrade Teo batatu mweze none tujye ku ngingo zirebana n'akarere hari ikibazo cy'u Burundi rede tabarayigamba ko ari irimo gukora ibitero harimo none Kivu ubwicanyi bumaze ibukumisi bukorwa abahutu n'amatangazo hari baravuga bati busa no kubgaberaga mu Rwanda ibyo byose bisiranye isano n'akaga turabigaruka mu kanya kari imbere comrade Felicien ijambo ryanjye kuri ingingo ndagushimiye bwana Serge kuba umpaye ijambo ndashimira n'abatanze ibitekerezo kuri radio itahuka icyo nagira ngo mvuge iyo tuvuga ibyo mu Rwanda cyangwa n'izimanza leta y'u Rwanda igenda cyangwa abategetsi b'u Rwanda bacira abanyarwanda mwitegereze hashize imyaka 30 FPR itangije intambara ku Rwanda yafashe ubutegetsi muri 94 ubimaze imyaka 26 itegeka ariko iterabwoba yazanye mu Rwanda ryo kuboha abanyarwanda kubakubita udufuni kubatera ubwoba bishoboka byose ndetse n'abari hanze bakabakurikirayo muri iyi myaka 26 yose ishize barica buri munsi barashimuta ariko abanyarwanda ntago bava kwizima kaba navuga nti rero kubera ko bakora ibintu bibi bakorera abaturage babo ikintu kibi bashatse uyu munsi bavuga bati ibi byose ko twabikoze bikaba nta kintu bitanga twavuye kwizima bagashaka uburyo bumvikana n'abanyarwanda kubera ko ibyo bakora bakoze amahano bakoze ibintu bibi kubera ubugwari bwabo mpereye kuri Perezida Paul Kagame ni ikigwari ubeshya abanyarwanda gusa ndetse n'agatsiko ayoborana nabo nako ubugwara buterwa n'iki n'amahano yakoze agafata ubutegetsi ku munwa w'imbunda aho gukorera rubanda ahubwo akazana imbaraga z'umurengera mu kubatoteza no kubatera ubwoba akumva ko aribyo bizakomeza kumufasha igihe kirageze rero ko yagombye kuvuga ati uyu muturarura nta kundi byagenda ariko mbe kwizima ndumvikane n'abanyarwanda niba yumva bizashoboka uyu munsi iyo FPR yateye u Rwanda muri 90 igafata ubutegetsi muri 94 ikambuka ikajya gushimuta abantu mu bindi bihugu ngo bashyizeho umutwe w'ingabo utemewe n'amategeko none se ayo mategeko leta igutoteza n'izaguha uburenganzira ngo haguruka uharanire uburenganzira bwawe leta ikwica n'izaguha uburenganzira ngo haguruka wirenganure we gukomeza kwicwa n'iyo leta leta ikwambura ibyawe ikagusengera n'izakubwira ngo ngaho iyo leta igusengera ngo tuzaguha uburenganzira ngo ubabuze kugusengera uruhare rero rw'abanyarwanda naho bariya bajyana mu nkiko n'abababuranisha bajye bamenya ko na mbere yabo hari abandi bantu kiriya gihugu cyari igihugu gifite abayobozi bari bahari bariyeyo nubwo batakoze amahano nk'ayo bariya barimo gukora uyu munsi ibitubaho nongere mbisubiremo nzabivuga nongere mbisubiremo natwe ubwacu abanyarwanda tubigiramo uruhare iba wicaye murebe iyi myaka yose ishize dutaka ariko siyo mwitegereje mukabona Perezida Paul Kagame n'ingano ye mukabona akaguru ke mu ipantaro
buri gihe cyose duhora tuvuga ngo Kagame Kagame amaherezo azaba yaya. Icyo nasaba nuko abanyarwanda bagombye guhaguruka bakavuga bati ibintu ntago ari byo. Iba banabishoboye hari ikiganiro mwakoze ejo numvaga abantu bavuga ko abantu bagombye kwigaragambya kubera ibintu biba. Turi muri ibi bihugu seje twagiye dutegura imyigaragambya tukajyana abantu benshi abanyarwanda imvugo ntago ari yo ngiro. Umuntu arakubwira ngo haguruka ngo tugende tujye gukora ikintu ukamujya imbere wagera ku ruhande agahita yikinga ku rukuta wareba inyuma ukamubura. Abanyarwanda bagombye kwisubiraho bakavuga bati imyaka ni myinshi turarenganywa turicwa turatotezwa kuki dutotezwa dukora iki. Buri muntu wese agatekereza icyo ikintu yagombye gukora. Naho rero kumva njya numva mu manza ngo abantu bakangurira abantu ngo gukuraho ubutegetsi buriho none se ubutegetsi bukwica wabubwifuza ngo bubeho buzakomeze bukwica. Ubutegetsi bugusenyera urabwicuriza kugira ngo bubeho buzakomeze busenyere n'abandi. Ubwo butegetsi bubi bwagombye kuvaho abanyarwanda bakishyiriraho amategeko bakishyiraho ubutegetsi bwa rubanda. Ndetse abanyarwanda bakanatozwa bagomba gutozwa ko umutegetsi ni umukozi wa rubanda. Igihe umuntu muhaye akazi akagukorera nabi abagomba kuvaho ugashyiraho abandi bantu bashoboye akazi. Ibi bintu ni ibintu biteye isoni n'agahinda. Iyo numva ibintu bibera muri kiriya gihugu biteye isoni n'agahinda. Ku bwanjye nta soni n'ikimwaro bizigera binera kumva ko tugomba gukangurira abanyarwanda ko ubutegetsi bubi bugomba kuvaho mu nzira ishoboka iyo ari yo yose kandi bugakurwaho n'abana b'igihugu. Buri munyarwanda wese akunda igihugu cye. Udakunda igihugu cyawe ntago waba umaze iyi myaka yose serije urara kuri radio wirirwa ureba ibintu bikorerwa abanyarwanda ukomeza kubatabariza. Uyu munsi rero ababeshya ngo nabana ngo turabanze igihugu abanzi b'igihugu n'abasenyera rubanda bakabirukana mu byabo n'abantu babakira abanzi b'igihugu n'abicisha rubanda inzara. Mwabonye ko bagenda bagasanga abaturage bahagaze ku ngo zabo bakagenda bakabahondagura ngo ntago bagiye mu nzu ngo ari mu gihe cya corona cyangwa ntago bambaye agapfukamunwa. Umuntu utaterwa umujinya n'ibintu bikorerwa abanyarwanda n'ibintu bikorerwa mu gihugu cyacu n'ibintu abantu bitwa ngo ni abanyamategeko barize bakorera abanyarwanda uwo muntu nawe yaba afite ikibazo. Ndangije Bwana Serije ndagira ngo mbabwire ko Kagame ibyo yakora byose ntabwo abanyarwanda bateze kuzasubira inyuma. Umuriro abanyarwanda bamwakirije ntateze kuzawuzimya kugira ngo uwo muriro uzime nuko yagombye gutega amatwi akavuga ati ndemeye nta kundi byagenda nimuze twicare tuganire. Nicyo narangirizaho murakoze. Urakoze cyane Comrade Felicien ngushimire rwose nawe uri impirimbanyi kandi akazi ukora ndakagushimira. Ubutumwa bwawe iba bwajyaga mu mitwe y'abanyarwanda bukabakorogoshora ntabwo Kagame yamaraho umunsi bitewe nuko abanyarwanda baracyaberekanye ubwabo bati turashaka impinduka ariko bamwe bati nimugende mwe mu bikore twe tuzaza tubyina insinzi abandi bati nimugira ibibazo tuzabitakana mu gihe tutarafata ikibazo ngo tukigire icyacu. Nkumva yuko ikibazo cya Felicien n'ikibazo cyanjye ikibazo cya Vanessa n'icyanjye ikibazo cya Byiringiro n'icyanjye Komunide Baraka n'icyanjye abanyarwanda mfite baracyafite ibintu bya selfish baracyabeshyanya baracyafite uburyarya muri bo simbizi ariko umunyarwanda aragoye ibyo ndabizi kuko ntazagira ukubeshya ngo abanyarwanda ngo bafite ubumwe bafite icyaka bakorera hamwe buri wese abacungana n'undi ati ese ura nta ntango mushi ese uriya abo ntafite gusimbura Kagame ese uriya ntashaka kugira ngo ejo ubutegetsi bwikubire. Kagame natusomye mu bwonko bwacu. Kagame twamuvana mu isegonda dukiza ubwenge bwacu kugiye bamugana nka undi babatabanya bakiri ubwenge kugiye ariko mu gihe tukireba inyungu zacu buri wese yireba kurura yishyira yumva ko ari we. Ariko njye nibaza ni rwa Rwanda ubundi rwa Rwanda n'abaperezida bangahe iyo nda nk'amashyaka yose dufite hano hanze nkumva amaradi ari hano hanze nkumva imirongo ya politiki hano hanze ahubwo abanyarwanda barakomeye no kuba batega amatwi n'aya maradiyo yose. Aya maradiyo yose ari hano hanze ukumva n'ibivugirwaho wa mugani umunyarwanda ni gutata aba confused. Anyway nagaciyemo kuko mfite umurongo wanjye cyangwa dufite umurongo wacu ahangaha ariko ntabwo tubwira abandi ibyo bagomba kuvuga. Ariko abanyarwanda naho abanyarwanda baracanganyikiwe abanyapolitiki bagomba kugaruka bagafata umurongo kuko niba bashaka gutabara abanyarwanda bakavuga n'ibintu bihumuriza abanyarwanda bitanga ihumure abanyarwanda bigaragaza ko bashaka gutabara abanyarwanda. Mbabwiye ibintu nakira buri munsi telefone yanjye iba yuzuye havuga ni nta mwanya mfite wo kubisoma byose ariko umunyarwanda niba bisoma abanyarwanda baracanganyikiwe. Kagame yabyinishije muzunga bafite ikibazo cyo kugarurwa mu nzira nziza bagahabwa icyizere ko badashobora kongera gupfa.
nk'abanyarwanda bararwaye mu mutwe ngiye niko mbibona muri iminsi. Reka Felicia murakoze, turaza kugaruka mu kanya. Mbere yuko tujya ku yindi ngingo, mfite beya hano nakomereje Theo. Reka mere kwenda kwa Theo kuko nibwo bwa mbere wenda yasize amakuru y'umugoroba. Komereje Theo, niba mutwumva ikaze mu gano bya radita ku by'umugoroba. Murakoze bwana Serge, ndabasuhuje mwanyumva neza. Turagushuje nazo twizere ko muri amahoro aho ngaho. Ya tra turakomeye kandi abashimiye akazi keza mukomeza gukora. Nagira ngo mvuge ku kikabazo karyane na ziriya manza ziri mu nkiko za Kagame. Ziriya manza zagombye kuba ikimwaro kuri FPR. Ni ikimwaro kuri FPR kubera iki? FPR politike yayo imbere yitwazirwa ko yaje kurengera Abatutsi muri rusange no kubohora igihugu. Muri bari abantu bari muri rukiko muri ziriya manza harimwo abari mu rugamba Kagame yayoboye rwo kubohora igihugu. Harimo abana b'Abatutsi bavutse nyuma y'uko Kagame afata ubutegetsi. Ibyo bivuze ko FPR itigeze ibohora Abatutsi cyangwa barengera. Iyo barengera ntabwo ziriya manza ziba zihari. Icya kabiri, iyo abona buri munsi havuka abantu barwanya ubutegetsi bwe abahinga politiki bugiye bakavuga ingengabitekerezo bakavuga iki, ese noneho uriya rubyiruko rungana kuriya yagumye kwicara kibaza ni iki gituma bafata umugambi wo kugira ngo barwanye ubutegetsi bwe hanyuma agashaka ubuti. Bwana Serije, iyo umuriro wa revolusiyo watse ntujye uzima Kagame yagombye kubyumva. Hari impamvu nyarwanda barwanya ubutegetsi, inkotanyi inyenzi zateye muri 1962. Icyo gihe ubutegetsi bwari buhari bwarazirwanije kugira intsinzi ko bwatsinze. Nkeka ko icyo gihe Kagame atari afite niba yaravutse wenda yarakintu byogo ntabwo yarakagize yakabaye umuntu wakumva ibikorwa. Ariko imyaka irashize FPR iratera ifata igihugu, wa mugambi wa muri za 1952 batera kubera ko bari bafite muri bo umuriro wa revolusiyo ntiwigeze uzima. Kagame n'agatsiko n'abambari be bagombye gusohora amateka bakarebera aho ngaho bagakemura ikibazo inzara ikigera ngo kuba FPR cyangwa inkotanyi cyangwa inyenzi zitarigeze zigenda ngo zisinzire zigakora uko zishoboye zigategura uburyo zongera zigarukaga ibitero zigafata igihugu, niyumve ko n'uyu munsi abafite umuriro wa revolusiyo utazazima. Yarica Serije, yakwica abanyarwanda hafi aho bose ntihazabura usigara. Byanjye bikunde, impinduka izaba. Inama ni yagombye kwekera kuza kwira urw'amenyo aho agaraguza abavandimwe abantu baruhanye mu nkiko, aho akorewe kugaragaza abanyarwanda agati abeshya amahanga, akanareba ko asigaje iminsi mike cyane akareba agakorera urubyaro rwe uzaruhare ejo, agakorera ku abamukomokaho n'abafatanyije bakomokaho, kuko ejo niba bazaba bagihari hakaba impinduka igafata bazabyishyura abana babo. Arabizi neza ko uko yirwa acura bufuni na buhoro abana b'abahutu bari mu butegetsi bwa kera, arazi uko yirwa ahinga hirya no hino abari mu butegetsi bwavuyeho, yagombye gutekereza ko n'abazamusimbura bazabikora. Ariko Nsengimana ngo ntibazahure nkawe, tuzagira umutegetsi muzima udateye nk'uko bateye. Rero narambenye Bwana Serge, Kagame na FPR bagombye gusubiza ubwenge ku gihe bakari bakibaza impamvu abantu bakomeza kubarwanya, bakareba abantu bicaye mu rukiko. Iyo wabonye ugira agahinda kucyo abantu bicaye mu rukiko akibaza impamvu igizwe yabona icyo cyamugirira akamaro kurusha kwirwa atanga amafaranga yiga abantu aroga niho byamugirira akamaro. Rwasegera ntarambiranye ne umusozo wanjye n'uyu ndaduga mu rya Fresiani n'abandi
icy'ingenzi ni uko abanyarwanda bumva ko ikibazo kiri mu Rwanda ari icyabo, nta wundi wabereyemo. Bagomba gufata iya mbere bagashaka uburyo bikemuka. Abitonze ntibavuga, abenshi barabuhambiwe, baracyurwa, barakubitwa. Urabona ko twanavuze natangugiro rw'umusaza witwa Munyakazi, Dr. Munyakazi niyari muri kanda cyangwa muri Amerika adakoma, ntibaje bakamuhambira se, ari muri gereza. Rero abakomeza kwibeshya ngo bageze iyo bajya, abakomeza kwibeshya ngo niba ntibindeba, abakomeza kwibeshya ko ngo batari muri politiki, ni hahandi Kagame ntareba ko uri umukristu, uri umupagani, uri mu idini, uri umunyepolitiki, uri umututsi, uri umuhutu. Ibyo ntabireba, areba gusa ko turi kumwe. Niba atakubona muri database ze, uri umwanzi, azaguhiga. Bwanasereje, murakoze kumva ijambo, nigeze kubagezaho, mukomeze mugire ibiganiro byiza. Ugize neza rwose, munyemere twihute ko dufite ingingo ebyiri zisigaye hano kugira ngo tuziganireho mu kanya. Reka ngaruke kwa Bea mu magambo ahinnye, wenda niba aricyo ashimangira nawe ahangaha. Madame Bea, niba munyumva ijambo ryanyu. Sereje, urakoze cyane, ariko nihuse kuri iyo ngingo. Ziriya nkiko ziri mu Rwanda, abanyarwanda bakomeza gushorwa mu magereza ngo barazira guhungabanya umutekano w'igihugu. Leta ya Kagame ikwiye kwibaza impamvu abo bantu bakora ibyo bakora, niba se banabikora. Icyo kintu bagomba kwibaza yuko iyo umuntu mufungiranye akaba adashobora kugira ikintu avuga, icyo ashobora kugira mu gihugu cye, bimera nk'amazi. Amazi ntushobora kuyafungirana igihe kirekire ngo ufate umuyoboro cyangwa se uzibye. Uko bizagenda kose ayo mazi yishakira inzira, ariko noneho iyo amanutse amanukana umuvuduko mwinshi ndetse agasenya n'ibyitagombye gusenywa, kuko barafungiranye igihe kirekire. Ibiri kuba mu Rwanda rero kandi bizanabaho byemeranywa n'umuvandimwe umaze kuvuga, ni ibi byose turimo kureba. Uko njyewe nkurikiye buri munsi, nkumva ibivugirwa mu Rwanda, nkumva ukuntu abantu barimo gutinyuka kuvuga, duhere n'uko yari abaturage babanya hehe bariya basenye bakavana mu mazu yabo. Biriya imyaka icumi ishize mu Rwanda ntabwo byabagaho, aho umuntu ashobora kuvuga ikimubabaje batamuhinduye amajwi, batamufunze amaso, batagize bate. Abantu bamaze kurambirwa n'akarengane, abantu bamaze kurambirwa no kudashobora kugaya ibyo leta ibakorera bidakwiye kuba bibakorerwa. Ibyo rero nafunguye nk'uko umuyoboro wa demokarasi ubivuga, abantu bisanzura, abantu bavuga ibitekerezo byabo, bagaye leta bemeranywe nayo, nibadashobora kubona igisubizo bicaye ku meza amwe, ubwo ngubwo bareba ubundi buryo babigenza bose hamwe. Kuko igihugu ni icy'Abanyarwanda, ntabazinjira ngo abandi basohoke, ntabazabamo bafite uburenganzira abandi batabufite. Uko bizagenda kose bizarangira abantu basangiye igihugu. Ubwo rero nko kugira ngo bitinde, dore Kagame afite umwuzukuru, ni ukuri nge ndamusabira yuko uriya mwana ibyo byose nawe yazabona ku byiza by'u Rwanda, akavuga ati data abaye muri iki gihugu nubwo amateka uko yabaye kose, ariko uwo mwana nawe akazagira amaherezo meza. Ariko nibikomeza gutyo turabibona ko bitazakunda, kuko abahora mu nkiko ni benshi, abafashwe bahungabanya umutekano ni benshi, abagize gute uwo mutekano uhora uhungabanywa. Ukibaze se ibyo bintu bihora bihungabana byo birahari, nabyo bikakuyobera. Ariko leta nifungure urubuga rwa politiki, abantu bavugane, abantu baganire, abantu baka igihugu cyabo uko bakifuza, bagire imirongo bagenderaho, ariko bahabwe uburenganzira bwa kimuntu, uburenganzira bwo kuvuga. Abanyarwanda barabukeneye. Biriya byose ziriya mba zose kwirwa banitse abantu hari abacamanza n'iki byose barimo gukina bitagagombye kuba bitwaye n'amafaranga atari na ngombwa, bisha abanyarwanda barapfuye ku buryo buhagije, niba hari ubuhagije simbizi, ku buryo burenze kandi ubabaje. Ntabwo bikwiye kubona umunyarwanda ukica undi, ugifunga undi, amutoteza, torotira umuntu kugeza ubwo umuntu ashizemo umwuka. Ibyo byose biraterwa n'iki? Biraterwa n'uko igihugu kidafite ubwisanzure buhagije kuri wese. Icyo njyewe nsaba kandi abanyarwanda bakwiye kuba babisaba nabo, kandi nzi ko banabitangiye, natwe twese uko twirwa tubivuga, abanyarwanda n'uburenganzira bwabo kuvuga ibitagenda, ntabwo kubafunga aricyo kizabihindura. Kandi n'ababurana
mu byukuri ufite ikintu kibiguteye, nasaba umuntu wese guhagarara ku ijambo rye akavuga icyamuteye gukora ibyo yakoze niba yaranabikoze, ariko niyo hazapijana niyo hazacibi ibihumbi n'ibihumbagiza ntabwo bizabura impinduka kuba ntabwo bishoboka. Ibyo niko amateka tubwira. Murakoze cyane Serge, ndabashimiye. Urakoze cyane Bea, unabivuze neza. Hari ikintu cy'ingenzi uravuze kandi birakirakomeye. Abantu barashimutwa, nta muntu umwe navuga aha ngaha nk'uko Kagame we abakubita gatuza kambanda ari uvuga ngo abakubita mu gatuza ati ndi igihangange. Aba bantu bose mubona bose barashimutwa, nta muntu umwe wanavuga ngo yamufashe ariko ubutaka bw'u Rwanda yakoze icyaha naha naha, nahubwo ni ya terorisme yambukiranye imipaka. Wenda tuzategura ikindi kiganiro mu minsi iri imbere kuko kuri mugoroba ntabwo twabigarukaho. Byiringiro rero hariya wavugaga, ndabona abantu banyerekeye ati hari abantu byiringiro bavuze arakomeye. Iri ni terorisme ya Kagame yambukiranye imipaka ajya gushimuta abantu. Munyemere twihute, dusigaje iminota nka 40 kandi hafitemo ingingo eshatu twihuta. Reka duhere i Burundi. Madame Valesa, ndagira ngo wari wuvuga kuri ingingo irebana n'iki kibazo cya Rede Tabara mu magambo ahinnye rwose kwa bishobora. None leta nza kwa Barack nawe avuge kuri kiriya kibazo cyo muri North Kivu. Ndasoreza ku bukangurambaga mw'Urunyarwanda, mw'Urunyarwanda. Ikibazo cya Rede Tabara kimaze iminsi kivugwa tubigana kuri Aditawuka. Dushimira Abarundi batwandikira mu Burundi, aba mu karere na hano muri Amerika cyangwa mu Burayi babatwandikira ati twizere ko mutuganiriza kuri kino kibazo, ariko tugerageza gushaka amakuru ashoboka byose. Ku ruhande rwa Leta y'u Burundi, Leta y'u Burundi iritonda mu bikorwa byose ikora, ibibazo byabo ubona ko biteye muri media nk'uko abandi babijyana muri media. Rede Tabara irashimangira yuko ari imaze iminsi ikora ibitero, kandi mwibuke ko nayibabwiye mu minsi yashize mvuga ni Leta y'u Burundi ntakiratangaza, ariko Rede Tabara no yaje agaragara iti ni twebwe tumaze iminsi dukora za operation ku butaka bw'u Burundi. Navuganye nuvuga ko ari umuvugizi wa gisirikare wa Rede Tabara Patrick Nahimana watubwiye ko ari mu Burundi, hatangira anyemera ko abarwanyi ba Rede Tabara aribo bari inyuma y'ibitero. Ibyo bitero byose biri kubera mu gihugu cy'u Burundi bigwanya Leta y'u Bujumbura ni Rede Tabara iri kirabikora. Kuva mu mpera z'ukwezi k'umunani gushika none umunsi hiriwe haba intambara. Iyo mirwano yabaye umunsi yabereye ahagana hehe? Yabereye kuri kote za Burambi, bibera kuri kote ya Mugamba muri province ya Rumonge hamwe n'abururi muri Mugamba. Ubundi nyeshyamba zirwanya Leta zikunze kurwana zifite ibihugu cyangwa abandi bantu babateye inkunga, mwebwe mutewe inkunga nande? Twebwe inkunga ya mbere duterwa n'Abarundi. Abarundi rero bamenye icyo dufungura uno munsi, nibo bamenye amazi yo kunywa tuyakura. Nta kindi gihugu ntaki kiri inyuma yacu, twebwe n'ingufu z'abandi tuyakoresha uno munsi. Ni iki mugamije? Icyo dusaba ni uko Abarundi bareka bagataha batavanguye. Tugasaba yuko abantu bareka kwicirwa ubusa. Tugasaba yuko habaho amatora yisanzuye. Tugasaba yuko habaho ubutungane bwigenga n'ibindi. Uravuze uti Abarundi bagataha, ariko Abarundi barimo barataha ahubwo baravuga ko mwebwe Rede Tabara ari mwebwe muri mu gutuma Abarundi bari hanze badataha. Negative. Abarundi harimo abataha, harimo n'abashika bamaze gutaha bakanyuruzwa bakaburirwa irengero. Nuko uvuga iyo Leta nyine ifise abikeneye ko bataha n'abikeneye ko bari hanze y'igihugu. Ibyo rero natwe turabigwanya. Ariko umukuru w'igihugu mushya Evariste Ndayishimiye yavuze ko Abarundi bose yifuza ko bataha mu gihugu. Iyo mvuga ni imvugo ya politiki irumvikana neza cyane, ariko urabye neza usanga none gute se abagomba ko Abarundi bose bataha bashyitse akagira abahugu irengero bari babatashe? Urambwiye uti turi mu gihugu ndani, ariko niba iyi nimero tuvuganiraho inyereka ari byo, ndabona ko uri muri Congo. Ariko umuntu ari mu Buyenzi ahamagaze, ureko adahamagaze iyi nimero nk'iyi. Ariko umuntu ari Makamba urabeye ko atavugana nari kuri nimero ya Tanzania. Ibyo nibaza kubizi ntitwakwirwa turabihagararaho cyane. Wambwiye ko muri mu kibira, wambwiye ko muri mu Burundi, ariko mu mirwano ibera muri Kivu y'Amajyepfo mu Minembwe bakunze gutunga agatoki umutwe wanyu wa Rede Tabara, muriho murateza akaduruvayo muri Congo mwahungiyemo. Ibyo bintu sibyo kabisa. Byo ko tuba turarwana Minembwe, rero namu Minembwe nta nahonze, nta ntambara turimo muri Congo, nta ntambara turimo kabisa. Ndabigusubiriyemo. None ntabwo wabyumvise wowe? Narabyumvise abantu bavuga ibyo twumva ni byinshi, ariko nta ntambara turimo muri Congo kabisa. Ndakubwiye Patrick Nahimana.
Padita huka nga ingu kore roi vijari detavara na kaga nivire vire vijo na wabi jamoka nukanya bjabu kwa lichiganilo chiza fata mezi na mezi ibindavi sitemuni darabesi zara dita huka chereka usha kubesha harja ngu wabesha gaba hindi wadafuta ambasade mu Rwanda simbi zini kwa lichivu gwariko madame Vanessa ndajira ngu ujiri chumbuga kuri inguru wenda minosita nutaire njese bjamfasha kuko tuweta tuja kuingi njigo ya Kongo ichini chivazo chilewana nu Burundi lede tabariti ni tukedukora za operasyo mwujiu guchi Burundi bifuzi chiku wabashi kumugara gano no wakabi emirati ni tukatulima kuruguwa na Burundi Bwana Serge urakoze kuri iki kibazo cha redi tabara chanje redi samaraso kuri jewe tukedukora zikata mugamwe nungwe u Burundi haigwana nu Burundi duhaye tugwana na Kagame Lady Tabara ni ya Kagame si ya leta y'u Burundi si ya Barundi duhatugwana na Kagame rero bwana Serge nagomba ndetse ndakumenyesha namakuru mashasha ubu iyo Lady Tabara ihurikiyemo ngo aba tutsi bahunze ngo beshi mu miro kuva mu 50 ngo bahunga zo baza mu Burundi bagashika bagateragirwa mu banyagihugu basanzwe batigeze baba mu makambi impunzi ndetse nababaye mu makambi impunzi bakavamo baragura amatongo mu Burundi bimuka bakaba mu ntara zitandukanye ubu rero ubu hageze yaho leta y'u Burundi itangura rusasoma kugisokuruza apana bya bindi bando mu Burundi gutanga uko navutse ngo mu mirongo ingahe ubu hagomba hatangura rusasoma mu Burundi basasome kugisokuruza abantu bazwi neza yuko baje ari nyambukira guko nubwo abanyarwanda mu Burundi abantu benshi b'abanyarwanda batango ni bakanyarwanda nukuvuga ufite sokuru wawe bahamagara akanyarwanda wese wewe uri umunyarwanda uzahabwa icyete cy'ubunyarwanda uhite mwiyuja ikindi kandi cyamenyekanye ni igisekuruza cha magi nabo nyene n'inyambukira z'u Rwanda nico gituma ubona Kagame aguma biheka ko nibo ariko arakoresha ngo bigize abarundi ariko rero ubu ndagomba ndakubwiza ukuri Lady Tabara iri kirihenda cyane cyobora kuja kugwana muri Congo mwigane no mu Burundi kibesha ngo ngubigwana ngo n'abarundi amahoteli binyereza mu muzarumonge n'amahoteli yaguzwe n'abikongo n'abakongomani ariko amahera apfa kwa Kagame n'amahoteli yinjiza Kagame kandi iyi warning ije na guma ndayivuga mbwira leta y'u Burundi ko yakwiye kurekura ngo abanyamahanga bagure ajya amahoteli bagure ku bibanda byegereye Tanganyika canke byegereye ku mipaka ya Kongo bakwiye kuharika hakagugwa n'abarundi bari mu mahanga barundi bari mu mahanga bafite amahera menshi bogura ariko ugasanga ibiturire mu Burundi byari byazahaje igihugu yaho amatongo menshi bagiye bayadandaza babesha ngo nabakongomani ariko ari kagagugwa n'amahera apfa kwa Kagame ibu rero iperereza nirishasha Lady Tabara ni yiswe akaragizwe neza yiza ngo ni Lady Tabara ngo n'abarundi turabizi ko tuko dutegwa na Kongo ariko bwana Sage mu ncamake byose ndazi neza ko bitoja mu ngiro mu gihe hazohe iryo sasoma yigisekuruza cy'abanyarwanda bagashirwa ku rutonde hama bagahitemo kunimba kwagwa mu kuva mu makambi cyangwa bagahunguka bagasubira iwabo mu Rwanda icyo nicyo kigiye kuba gukura abona yuko ngo twabahaye umutwe bajyana n'ugutwi twabahaye indaro tubaha amatongo y'ubuntu ubuhageze aho baduhindukirira ngo bariko barica abarundi ntigishoboka ntidushobora kubyemera ubu abarundi twikanguye twese ubwoko bwose bw'abarundi abo banyarwanda rero bamuka kugisokuruza chapo y'u Rwanda nimba kuko na Tanzania irabikora ntushobora kugenda ngo nuko wahunze mu 72 mu 50 n'akandi ngo uvuge ngo ndu Burundi muri uvuge ngo ndu Tanzania ubu muri mu Burundi nubwo haguje papuro bikwepo muri Tanzania ukamenyekana kwa mamuko ya wari mu Burundi kugira ngo ibisekuru ntibicanganye nibijya kara rero ngo ntitiko turabaperereza buke ngo ubu bintu ntibize ndakubwiza kuri yuko nimwaza mwumva ngo hari abarundi bavukiye mu Burundi ari abanyarwanda bariko basubizwa mu Rwanda ntibizabatangaze je mu ncamake bwana Serge icyo nicyo navuga ariko tuzabandanya dukurikirana aho ibintu bigeze kandi azi yuko leta itishaye kandi iri kirabikurikirana neza murakoze urakoze cyane madame Vanessa nta byinshi ndivuge kuri ingingo wenda sababinegerekaho ahubwo reka mitenge ku yindi ngingo irebana n'umutekano mukenewe muri Congo kandi ubwicanyi bumaze iminsi bakorwa buravugwa muraza kubivuga wenda twihuta muvuga kuri izi ngingo ebyiri muri Congo nanone nkuko nabibabwira kuri radio itahuka umutekano si mwiza bamaze iminsi bakata amajosi abantu bamaze iminsi bica abantu batandukanye muri za Beni muri za Ituri aho n'amatangazo yandikwa bamwe tuganira bari muri Kivu baravuga bati birimo kubera ngaha ubwicanyi busa n'ubwaberaga mu Rwanda uyu munsi cyabaye none n'uko na civile abasivile nabo barashaka kwinjira muri iyi mirwano
aho basaba ko bahabwa uruhushya kujya kurwana n'ababa bakora ubwicanyi, ariko igitangaje nuko kwidentifiye n'umwanzi ntabwo biramenyekana muri Congo. Muri Congo ntabwo ushaka kumenya ngo ninde uterekano kavuye. Ese iyo mubona abantu bazitwa kandoyi bagakatwa amajosi bakicwa muri ba buryo barangiza ngo ni ADF, ubundi ngo ni ingabo za koni, ubundi bati ibyo bintu ngembo nari bimwe twita amakosheje angaha. Ariko murabizi neza ko hari ingabo za kaga zambutse muri Congo, ari nazo zishimuta wenda abanyarwanda bamwe na bamwe baba bari niyo ngiyo tukabona muri kanguru uko tuvuga ngo bafashwe ngo ari mu mitwe yitwaje intwaro cyangwa imitwe y'iterabwoba, kandi byose bikorwa n'ingabo z'u Rwanda cyangwa guteza umutekano mu kigo cya gihugu cya Congo. Barikaneza sizihute nge niko mbyumva ariko n'abakongomani bafite ukundi babyumva. Ese amatangazo arimo kwandikwa muri Norokivu, amatangazo yamagana ubwicanyi arimo gukorwa, hari icyo bihindura kuri ubu bwicanyi arimo gukorwa hariya? Abenshi bashimangira ko busa n'ubwo mu Rwanda ntabwo mbizi. Le manifestant sont partis de 4 points de départ pour chiter à la mairie de Beni. John Kambal est militant de la Lucha. Nous sommes prêts à signer cet acte d'engagement. Nous voulons que M. le maire puisse nous montrer le document. Nous, on est prêts à le signer parce qu'être né congolais n'est pas un accident, moi encore une malédiction. Il est temps de payer la paix de Beni par notre sang. Si c'est ça le prix à donner. Nous avons compris que c'est le combat du peuple. C'est ça la grande motivation. Et si l'autorité vous refuse ce que vous demandez? Nous allons prendre acte et nous allons nous comporter comme des grands garçons. Pour le maire d'intérim de Beni, il faut à tout prix un document avant de rejoindre les FARDC au front. Modeste Bakwanama. Ceux qui veulent aller dans la zone occupée par l'ennemi, comme il y a le FARDC là-bas sous le commandement du commandant secteur, si vous voulez vous joindre à lui, chacun doit signer un acte contresigné par ses parents, en soulignant que tout ce qui va survenir m'engage. Et l'acte doit être individuel et non collectif. Jusqu'à la mi-journée, le militant de la Lucha était en sit-in devant la mairie, scandant des chansons dénonçant les tueries à répétition de la population civile en ville et territoire de Beni. Et l'incursion des bandits armés s'est introduite dans la commune. Elle a fauché 4 membres d'une même famille, dont la maman, la grand-mère, des enfants, plus des blessés. Donc présentement, nous avons 4 corps à la morgue de l'hôpital général de France de Routine et les deux blessés qui, heureusement, viennent de subir une intervention chirurgicale qui a réussi. Donc tous mes services techniques, nous sommes sur le terrain et à pied d'œuvre. Quelles sont les motivations de ces tueurs? Bon, écoutez, madame, vous savez, le Nord-Kivu est une province opérationnelle. Nous avons, comme vous le savez, des deux branches opérationnelles, communément appelées Sokola 1 et Sokola 2. Ça, vous devez déjà le retenir que quand on est dans une province opérationnelle, donc une province qui fait face à des multiples défis sécuritaires. Donc, le premier défi, c'est la présence des groupes armés étrangers et locaux. Et vous avez très récemment appris qu'il y a eu même des incursions à notre frontière commune. L'armée en fait quelque chose. Et à l'intérieur, il y a une tentative de vouloir créer des nouveaux groupes armés. Donc, cet amalgame fait que la situation sécuritaire s'en trouve troublée et que l'armée nationale congolaise est à pied d'œuvre avec tous les services impliqués dans le cadre de la restauration et de la stabilisation de la sécurité. Tout le monde est debout pour faire face à toute éventualité. Il est vrai que nous avons des groupes armés à caractère communautaire et les enquêtes sont déjà ouvertes pour pouvoir identifier avec exactitude à quelle communauté est rattaché ce groupe qui a tué ma population cette nuit. Azitahuka nkuko mubyumva rero muri Norokivu ibyinshi tumaze bityo biganira ubuntu kubigarukaho, ariko hano umuntu yanasurinya ko bavuga bati hari imitwe yitwaje intwaro y'abanyamahanga ndetse n'indi lokale, ariko y'abanyamahanga harimo na Leta y'u Rwanda. Ibyo ntawe ubica ku ruhande. Leta y'u Rwanda iri hariya muri Kivu kuva 1996 ntabwo irataha, yisigaza bahindura identite bakita abanyamurenge, bakita abanyarucuru, bakita abanyamasisi. Hari abandi bambuka baciye mu nzego zitandukanye za sekirite, ibyo turabizi. Comrade Jacques Baraka, ingingo nawe duteguriye kuba abaturage bo muri Norokivu cyane cyane muri babice birimo umutekano muke bashaka kwinjira mu mirwano,
abenshi basa nkaho babona ati bino bintu bishobora gufata indi sura nono ubwicanyi bugafata indi ntera kuko burya umuturage wagiye mu ntambara nk'izo atarasobanukiwe yanakwica umunsi n'umugenzi kuko umwanzi kugira ngo umwidentifiye utabibonye utabyishyuwe ngo bimenye abaturage bicaye mu ntambara bihindura isura. Ikindi nanone ni uko nkuko nawe urimo kubikurikira amatangazo yandikwa cyane cyane komunote y'abahutu cyangwa abanyabwisha barashimangira ko ibyo ubwicanyi basa nkaho babona ko atari ubwa mbere bibaye natwe tugati bisa nkaho byanabaye mu Rwanda uhereye no ku maimaje mwagiye mubona akwirakwizwa hirya no hino. Ijambo ryanyu komunote Baraka kuri ingingo. Murakoze Bwana Serge. Ndabanza gufata urugero rw'iyi virus bita COVID-19. Iyi virus yatangiye umwaka ushize, ubu bikaba bimaze hafi umwaka virus bari kuyishakira umuti, kandi hari za projections ziri kuvuga yuko virus ishobora kugaruka akaba deuxième vague y'i virus muri octobre no muri novembre. Iyi image ndi gutanga nkuko bivuze Bwana Serge, hari ibintu byabaye mu Rwanda. Ibyo bintu byabaye mu Rwanda birimo biragaruka. Ibyo bintu byatangiye kuva le 1er octobre 1990. Nibyo ubu ngubu birimo biragaruka. Nk'iyo virus rero kubera ko Italia batari bayibonera umuti, iyo virus izakomeza igaruka. Ariko mpora nibutsa abadukurikira kuri iyi radio yuko abari bazi kera igihe Mobutu, Habyarimana na Perezida Babuyoya n'abandi bose bo mu Burundi bari bariho, ntabwo ibintu nk'ibi ngibi byabaga muri karakabiri. Hari ubwumvikane, nubwo hari za tension au niveau ya za tribu cyangwa se les ethnies zari ziri muri ako karere, ariko baricaraga hamwe bagatekereza bakareba ukuntu bashobora gukemura ibyo bibazo. Ariko haje indi virus ifite ubundi bwoko nk'iyi virus ya corona 19. Iyo virus ikaba yarabaye developed muri laboratoire zo muri Oxida, bakayizana muri Afrique Centrale, hanyuma nayo bayiha izina bayita Kagame. Kagame naho atandukanye na COVID-19 muri kara karere, ahubwo niryo zina twamuha, ni COVID-19. Kagame yazanye ibintu bibi bibaho ku isi, ikintu kibi cyane ni kuzana culture y'ubwicanyi. Aho yaratsinze rwose, yashyizemo igitego gikomeye cyane. Babanje kwica Rwigema, baza nanone bica abaperezida babiri, n'ubungubu biracyakomeza. Bwana Serge, nakubwiraga yuko iyi culture y'ubwicanyi izakomeza aussi longtemps que Kagame akiri ku butegetsi. Naguhaye urugero rw'inzu ifite umunuko ukomeye. Iyo umunuko ukomeje ugeraho ugatraversa ukagera no kuri kubavuza ku baturanyi, abaturanyi nabo bakibaza se ngo ni ibiki biri kubera hariya, ariko umunuko uba wabagezeho. Uwo munuko w'ubwicanyi watangiye mu Rwanda, ubu umaze gufata intera udashobora gusobanukirwa muri kara karere ko muri Kivu. Ariko ibyo aribyo byose biri gukorwa muri kara karere
abantu bagomba kwitondera nanone uriya mutego bagiye kugwamo. Serije urikumva iriya audio ukumva abaturage ibyo bari kuvuga, ukaba warabaye mu Rwanda entre 90 et 94, wumva ko discours ari imwe. Ukaba warabaye mu Rwanda entre 90 et 94, ukabona ibyahabaye muri no bica abaturage, ukareba n'ibiri kuba ubu ngubu hariya muri kara karere, urabona ko n'ahantu bitandukanye muri za Beni, za Ituri, aho abantu iyo kiciri tabaga ukabona umuntu bamuciyemo ibipande naho ari inyamaswa. Iyo kiciri n'ahandi ivuye ivuye mu Rwanda, abayizanye ni bande? Ni Kagame na James Kabarebe. Rero igihe tugezemo hano, tugeze mu gihe kibi cyane, ariko abantu bagomba gushishoza, bagomba kwanaliza, bagasesengura, bakamenya akti zabo bagiye gukora n'ingaruka zazo. Rero hano ndabwira abatuye mu karere ko muri Kivu bumva ururimi ndi kuvuga, mukore attention ya za akti zanyu, kubera yuko ubwicanyi nta kintu buzawamarira. Kujya kwica umuturanyi, kujya kwica umuturage nta kintu yakoze, nta kintu bizawamarira. Ndabaha urugero, iyo virusi yinjiye mu mubiri, yinjira ahantu hamwe ariko ikagera ahantu hose. Aho igeze ahantu hose, ntabwo uvuga uti ngiye kuvanamo ijisho kubera ko virusi ariho yageze, ahubwo urwanya virusi. Icyo nsaba abaturage bo muri karere ni uko basaba u Rwanda rugahagarika uwo muco, byaba ngombwa bakarwana n'ubutegetsi buri mu Rwanda ruri gutuma ibyo bintu bikomeza muri ako karere. Kubera ko Bwana Serge, ndi convaincu yuko nta kintu kizahinduka muri kara karere, usibye tugifite bari abantu babiri hariya mu Rwanda, James Kabarebe na Paul Kagame, nta kintu kizahinduka muri kara karere. Karakarere kabaye infecte nizo za virus kwa redi, nizo ziri kora ayo marorerwa yose muri karakarere, nizo zaranye iyo culture. Eske uri imagina kubona umuprezida uvuga ati nzabarasa ku manwa? Ibyo bintu muri Afrika wigeze ubyumva mu kanwa kuwe mu prezida? Diskuru nk'iyo ngiyo yigeze isoka mu kanwa y'umuprezida w'umunyafurika? Dufite ikibazo gikomeye. Njyewe ntabwo nanga Paul Kagame, ntabwo nanga James Kabarebe, ariko ibintu bakora n'ibintu bakoze ni ibintu dufite uburenganzira bwo guhagarika. Bwana Serge, icyo tubuze ni ubushobozi, ariko ubushobozi buzashakwa. Tugomba kugera ahantu ubwo bushobozi tubugira kugira ngo duhagarike iriya kulture y'ubwicanyi no kuroga abantu bazanye muri karakarere. Ntidukore ibintu kubera ko tubikora n'ubwangano, ariko tubikore ari kubera yuko ari droit yacu yo kugira ngo tugarure umutekano, amahoro n'ubumwe muri karakarere. Bwana Serge, turabizi yuko bira byose biri kuba hariya, umuntu uri kubibenefisha wa mbere ntagara abaturage bo muri karakarere, ntabwo navuga ko ari Paul Kagame we ubwe. Intambara Serge, ndakubwira yuko itwara amafaranga menshi cyane. Iyo urikumva ko hari kuvamo, hari kuvuka imitwe yitwaje intwaro muri kara karere, ni ukuvuga yuko hari abantu, hari abashoramari,
havas fonsobizo nambara. Rero tukeneye kugenda tugashaka abasfonso tukababwira yuko tukeneye kuruhuka. Bwana Serge, kuva itariki ya mbere yo muri Oktobre kugeza n'ubu ngubu hari abantu batari baruhuka ngo bavuge bati ngo ubuzima buzi normal bumeze gute. Reba nawe aho hose bagiyunyura ibyakugendeke Kagame uri warumukoze iki n'igikibi wakora igihugu cyawe. Ninde muntu wagiriye nabi kugira ngo wowe ubwawe Bwana Serge umerite ibintu nk'ibyo ngibyo? N'igishikibi wakoze? Ese tujya twibaza kubera iki ari twe abaturage duhora twicwa gutyo kandi tukagwa muri iyo mitego y'ubwicanyi? Ibyo bintu byagombye guhagarara na perezida nabo ubweho kugira ngo babihagarike, nakavuga ati ngo nzabica ku mugaragaro kandi ku manwa. Bwana Serge, mu buzima bwanjye ibintu biri kuba muri kara karere ni ahantu nzi rwose. Kera ntabwo ari kure byari bimeze. Kera habaga amahoro, hakera ibirayi, ibitunguru, abantu bakagira amasoko, abantu bakajya kugurisha, abajya guhabaga ha, abajya igisenyi bakajya igisenyi, abagigoma bakagigoma, abantu bari mu mutekano rwose nta kibazo. Ariko tugeze aho ntabwo numva n'umuntu wazana virusi nk'iyo ngiyo n'igitangaza n'ikintangaza nuko ibintu byose biri kubera hariya ibyo bita community international nta n'umwe urwaguruka ngo cyangwa se bafate mesure. Macron amaze guha ultimatum abalibani, amaze kuba ultimatum ati ngo mugomba gukora uko mushoboye mu minsi ibiri itatu yuko kiba ibibazo byanyu biba byabayerezo. Kandi ibibazo bafite Bwana Serge ni ibibazo by'amafaranga, ni ibibazo bya corruption. Twe dufite ibibazo bari kwica abaturage buri munsi, nta n'umuntu uri kuvuga. Dufite ibibazo kandi tuzi neza yuko ibyo bibazo amahanga ari hanze, n'abaturage ubwabo bageze aho bakumvikana bakavuga ati ngo ibibazo tubiresolve ntabwo byamara iminsi ibiri. Ariko ifo kureba tuzu ninde uri kubenefisha y'ubwo bwicanyi, ninde uri kubenefisha y'ibyo bintu byose biri kubakarakare, kuko ntabwo byumvikana yuko biriya bintu byaba amahanga nk'Ubufaransa n'ibindi bihugu bikabikureba nta dividende ziri bari gukira muri izo noza muri izo konfe. N'abo bantu ndi kubwira bumve uru rurimi, nibajye muri uwo mutego, nibazafate intwaro ngo bagiye gutemana cyangwa bagiye kwica abaturage bo muri karakare ngo barwane ziriya za gefratiside zihora muri karakare. Hoya, ahubwo mushyire hamwe nk'ikibazo cy'akaga murebe ukuntu mushobora gukemura ikibazo cye. Mureke kurwana hagati yanyu, ndabinginze rwose, mureke kumena amaraso y'ubusa. Dufite regime iri mu Rwanda, niyo source ya virus, niyo tugomba kumvisha yuko yanama turarambiwe. Tugomba kuruhuka ho gatoya, umuntu akajya mu gihugu cye akumva yuko ashobora kuvuga icyo ashaka, icyo yifuza, kugera ku cyo yifuza, ariko mu mategeko y'igihugu. Kwera Serge, ubona kiriya gihugu kigira amategeko? Ubona kiriya gihugu kigira ubutabera? Yego, Congo irimo desordre, irimo abapolitisiye ntazi uko bameze, ariko reba opposition muri Congo iragenda ikabavuka bagakora za manifestation. Nonese igihugu kitaba mu manifestation ariko gihoramo abantu bari kujya muri za prison ngo bagambaniye igihugu, ubwo se urumva icyo gihugu kimeze gute? Ejo ukumva ngo hari abasirikare bavuye mu Rwanda ngo batafashe muri Congo, bagiye gukora iki? Bamaze imyaka 20 ngo bahiga ngo impunzi
z'abanyarwanda zahunze muri murara mashamba imyaka irenze 20 nibyo bazagumamo. Hari ikibazo gikomeye bwana Serge, ariko icyo kibazo urakoze cyane Baraka. Ndagira ngo rwose ngusabe ko dusoza iminota irandanyiranye, kandi mfite audio y'iminota nka 15 ngira ngo mbasirireho dusoza ikiganiro mu bukangurambaga. Reka ntabwo ndi bubaye ijambo mwese no kubashimira umwanya mwafashe kuri mugoroba, ariko hari byinshi twari kuganira, wenda ndaza kureba niba hari andi makuru ejo twakora ikindi kiganiro ku mugoroba w'ejo nkurikije hari amakuru ndimo kwakira. Wenda twihuta hano, murabona ko abastari ba Hollywood binjiye mu bukangurambaga bwa Rusesa bagina, murabona ko George Amani na George na Amani Kuni baravuga yuko bazamonitoringa bazakurikirana icyo bita urubanza rwa Paul Rusesa bagina mu Rwanda. Hollywood rero abastari ba Hollywood urabona ko binjiye muri kampanye yo gukurikirana ikibazo cya Paul Rusesa bagina. Ibi byose bakomeza kubikurikirana, tubishyire hamwe ejo ndumva byabyara n'ikindi kiganiro. Mukomeze mutege amatwi ibiganiro bya Radio Itahuka. Ikiganiro cy'ejo cya mbere kizaba isaa 9:30 kuza Washington DC n'ubukene imibereho y'abaturage. Ikindi kiganiro cya kabiri kishobora kuzaba ku mugoroba ejo, mwakurikira gahunda za Radio Itahuka. Mbashimire mwese rero, nshimire Byiringiro, nshimire Metro Sagara, nshimire Vanessa, nshimire Babea bombi mwese mwaje. Ariko ku gihe kindangiranye hari ikiganiro kirimo n'ubukangurambaga cy'iminota 15 ngira ngo mbashyireho noneho tube twasoza. Mwakoze cyane, murararyana abandi mwese umunsi mwiza, ariko gahunda za Radio ntabwo zishoje kuko tuba tugomeza gukomeza gukora ubukangurambaga na nyuma y'ibiganiro. Mwe rero mugiye kuryama, nabifurije ijoro ryiza, ariko gahunda z'ejo nk'uko mbibabwiye abafite amakuru mukomeze muyambwire, noneho turebe ko twanabaye ikindi kiganiro ku mugoroba ejo. Usibye ikiba ku manywa kizaba kirebana n'ubukene n'imibereho mibi y'abaturage. Ngiye saje ndaye wacyo kiganiro, reka mbifurije ijoro ryiza, nkaba mbabwira ko tubakunda kuri Radio Itahuka na hejo. Urakoze bwana Serge Kumakaribu muri studio za Radio Itahuka. Urakoze cyane Comrade Alexis. Ndagira ngo rero tuganire gato kuko abayoboke b'Urunyarwanda benshi babandika bati COVID ikomeje wenda gutuma bimwe mu bikorwa by'ibiro bidindira, ariko nzi neza ko ari ubundi buryo mwifashisha mu guhora mwegera abayoboke. Nagira ngo ntange mubaza nti muri ibi bihe bya COVID-19 ubukangurambaga mw'Urunyarwanda buhagaze bute, Urunyarwanda muhagaze mute? Nzi neza yuko mwa mufite akazi kenshi, ariko kwihuriro wenda by'umwihariko muraza kubitubwira, Urunyarwanda rihagaze bite mu Bubiligi magingo ya Comrade Alexis Rudasingwa? Mbere na mbere rero mbanje kugusuza by'umwihariko kwashyize igihe kimwe tutaganira, nkaba nsuza abayoboke bacu bihuje Urunyarwanda aho bari hose mu isi, ngasuza n'abo dufatanyije mu mpuzamashyaka platforme bose, nkaba nongeye kubasuhuza mbifuriza ibihe byiza no kuzarangiza iki gihe kitoroheye isi cya COVID. Mu gihugu cy'Ububiligi turaho turakomeye, kandi natwe twagezweho n'ingaruka z'iki cyorezo cyabaye kimwe n'abandi batuye iyi si, kuko iki ni icyorezo kibasiye isi yose. Ariko nubwo cyabaye ntabwo cyahagaritse ibikorwa byacu by'ihuriro Nyarwanda, wenda umvuge ngo Burundi cyangwa se ku kigero kiri hejuru cyane, kuko igihe cyose twari muri lockdown twagumije dukorana n'abayoboke bacu aho bari hirya no hino hano mu gihugu cy'Ububiligi. Twakomeje rero tubaba hafi cyane cyane kugira ngo tumenye ubuzima bwabo bumeze gute, kuko nicyo kintu cya mbere cyihutirwaga, kuko nubwo turi muri politike y'impunduramatwara kandi twagombye gutwara kuri ku rugero rwa vitensi iri hejuru, icyangombwa cyari kumenya ubuzima bw'abayoboke bacu uko bameze. Icyo gihe rero noneho twamara kumenya ko bose bameze neza, wenda ntabagizweho ingaruka n'icyo cyorezo, tukamenya uko twiyoruganiza mu gihe cya lockdown kugira ngo tugume dukora ibikorwa by'ihuriro. Icyo rero twaragikoze abayobozi b'intara, ndagira ngo nongere mbashimire byimazeyo, mbashimire nsabe n'abandi bayoboke aho bari kuzabashimira, kuko abayobozi bari hano ku rwego rw'intara y'Ububiligi bagerageje gukora ibishoboka byose muri iki gihe turi mu bihe bitoroshye. Babaye hafi y'ihuriro bakora ibikorwa byinshi bitandukanye,
birimo mobilisation birimo mbese imirimo yihuriye suko yakorwaga yakomeje ikorwa nkaho ntacyabaye gusa wenda ikintu tutabashije gukora ni imbona nkubone urabizi neza yuko hano mu Bubiligi buri kwezi tugira inama tugahurira hamwe ntara uturere twose tugahurira hamwe ibyo rero kubera ko amategeko ya leta atabyemeraga ntabwo twabashije kubikora ahubwo natwe twize uburyo bushya bwo gukoresha ikoranabuhanga ikoranabuhanga rero ryaradufashije kugira ngo tugume duhanahane amakuru uko tugomba gukora uko tuguma kuma tuzamura ihuriro ryacu kugira ngo rizamuke cyangwa se ritaza guhagarara rihagaritswe n'icyo cyorezo icyorezo rero nubwo cyapararije imirimo myinshi muri rusange y'isi natwe byatugizeho ingaruka ntabwo twabashije wenda gukora ku rugero twakoreragaho ariko nababwira abatwumva yuko 70% twabigezeho twageze kuri 70% mu bikorwa twakoraga nubwo tutabashije gukora izo mbonankubone wambazaga rero uti mobilisation yifashe gute mobilisation yifashe neza abantu turavugana bakavugana n'abakuru b'uturere abakuru b'uturere bakegera abayoboke babo mu turere bayobora noneho bakaduha raporo yuko abayoboke bameze kandi noneho natwe nk'abayobozi b'intara tukagerageza kwegera abo bayoboke bacu bari mu turere Bwana Serge rero nk'uko ubizi igihugu cy'Ububiligi ntabwo ari igihugu kinini kugira ngo umuntu ava i Buruseli wenda abe yagera Charleroi wabonane n'abaho ni ibintu byoroshye nkaba narugendo nanabwire abumva radiyo itahuka ko nubwo twari muri lockdown ariko jye nagerageje kugenda njya muri buri turere nkagenda ngerageza kubonana n'abayoboke bahari icyo bintu rero twarakomeje kandi n'ubu mobilisation turayikomeje wenda hari abantu bashobora kuba barashatse kugana ihuriro wenda hagati aho muri icyo gihe wenda bavuga ati tuzaza ari uko inama yabaye inama ntabwo zabashije kuba kuva mu kwezi kwa gatatu ariko ikiyo nabwira abatwumva ni uko uku kwezi kwa cumi kuje tuzatangira kongera gukora imbonankubone ubundi twari twabiteganyije muri ukwezi kwa cyenda ntabwo byashobotse kubera yuko uburwayi bwariyongereye bashyiraho andi mabwiriza mashya ariko ubu turashaka kongera kureba amabwiriza uko ahagaze ubu ngubu ariko twari twaremeje kuzatangira inama mu kwezi kwa cumi kubera yuko tumaze kubona ahantu hanini dushobora guteranira duhanye ya metero imwe hagati y'umuntu n'undi ku buryo rero tugomba kubariza ayo mabwiriza ariko tukatangira guhura kugira ngo tugume twungurana ibitekerezo urakoze cyane comrade Alex Rudasingwa iyo ni inkuru nziza cyane kuko benshi nyine babandikana kuri radiyo itahuka babaza bati mwabamuzi igihe muzasubukurira ibiganiro byanyu cyangwa amanama mwamuzi igihe tuzongera kubona ko twahura ndumva rero mu kwezi kwa cumi uzabamenyesha igihe bizabera noneho abashaka kuza bwa mbere cyangwa abashaka kugana ihuriro bakaba bagira amahirwe yo kuza no kwiyumvira imigabo n'imigambi y'Abanyarwanda nk'uko ihuriro nyarwanda ariyo mizero y'Abanyarwanda nabo bakagira participation yabo ikindi wenda kivugwa magingo ya mu ihuriro nk'uko abantu babandika basaba nyine ni ugukorera hamwe ni ugushyira imbaraga hamwe cyane cyane nko mu biryara abanyarwanda benshi icyo cyo hari icyo waba ucyumvaho muri iyi minsi kuko muri bino bya covid wabonye ko abantu benshi bagize umwanya wo gutekerereza cyane igihugu cyabo bitewe na lockdown ariko usanga benshi bagaruka bati nimushyire imbaraga hamwe abanyarwanda nimwicarane tuganire dushake umuti w'ibibazo by'igihugu cyacu Alex aho ngaho abanyarwanda barahumeka iki Bwana Serge nakubwira ko uyu ni umwaka utoroshye muri politiki y'igihugu cy'u Rwanda na opposition kuko habayemo ibintu byinshi ariko ibyo byose byabaye byatanze isomo ry'uko nta shyaka rimwe ryihagije cyangwa se nta muntu ku giti cye wihagije mu kuba yahindura ubutegetsi uriho mu Rwanda
urero abo twatuganira cyangwa se duhura haba mu rwego rw'impuja amashaka dukoreramo haba mu rwego rwa za societe civile abantu bose barashaka ko imbaraga zijya hamwe ikibazo gusa twari tugifite ni iki kibazo cy'iki cyorezo kubera yuko amarasambroma y'abantu ntabwo ari kuba hari n'abantu bibaza batese opposition yaba ikiriho nta manifestation twumva politiki yose yagiye kuri radio kandi kuko nibyo radio nayo n'ubundi buryo bwiza cyangwa se bwa mbere muri mobilisation cyangwa se mu gusakaza amakuru kubera yuko mu gihe turi mu bihe nk'ibi ngibi abantu badashoboye guhura twari dufite agenda nini ya za manifestation twari dufite agenda nini y'amanama ya platforme yo guhurira hamwe kugira ngo turebe n'ukuntu niyo platforme wenda hano ku rwego rw'umubiri igihe yazagera ikaba nini cyane ikarenga kwihari ibyo byose rero ntandi urabizi neza ko nta ndege zigenda abantu nibahura ngo baganire amaso ku yandi burya nubwo ikoranabuhanga ari ryiza ariko akenshi iyo kuganira n'umuntu mutarebana ntabwo mubasha kugera ku byemezo nk'aho mwaba mwarebanye mukamarana umunsi muganira ntabwo ari kimwe ubu rero tukaba twizera yuko buhoro buhoro uko indege zigiye kongera kugenda uko ubuzima bw'abatuye isi bugiye kongera gusubira mu buryo bwiza ndizera yuko ubu tugiye guhagurukana ikibatsi kugira ngo noneho turebe uko duhuza imbaraga kugira ngo tubashe kurwanya iriya leta iriho. Urakoze cyane Comrade Alex Rudasingwa kuba wemeye kuganira natwe muri iki gice kirebana nyine n'ubukangurambaga. Hari ubutumwa ufitiye abayoboke ku by'umwihariko dusoza kandi nongere ngushimire ko utubwiye ko mu kwezi gutaha hari ibikorwa muzatangira wenda kugarukamo, icyo gihe rero tuzabaha umwanya uhagije niba ari na communique yo kugeza ku bayoboke muri rusange itangwe. Ariko mu gusoza kuri mugoroba kuri uyu mwanya duhaye, niba ari ubutumwa mufitiye abayoboke cyane cyane ku mu gihugu cy'Ububiligi, umwanya ni uyu nguyu. Urakoze Bwana Serge, ubutumwa bwo mfite bwinshi nkuko natangiye nshimira abayobozi b'ihuriro nyarwanda hano muri kino gihugu cy'Ububiligi n'abayoboke bacu. Ndabashimira bose ku mpande zose z'aho bari, nubwo batabashije kuza mu mbona nkubone bagiye bitabira ibikorwa bya buri gihe bashinzwe gukora, bikaba ari rero ari ikintu nabashimira, nasaba na n'ubuyobozi bw'ihuriro kuzabashimira. Ikindi ubundi butumwa nababwira ni uko ubu muri iyi minsi ukwezi kwa cyenda ubundi tugira inama cyumweru cya mbere cy'ukwezi rero ntibizashoboka kuko hari indi gahunda iteganyijwe, ahubwo inama izakorwa ku cyumweru cya kabiri cy'ukwezi. Kandi rero communique ibatumira cyangwa se uburyo dusanzwe dukoresha mu kubamenyesha ibikorwa by'ihuriro nibyo tuzakoresha, ariko icyo nabwira abayoboke bacu ni uko babishyira muri gahunda ko icyumweru cya kabiri cy'ukwezi kwa cumi tuzahurira mu mbona nkubone izaba ari nko kongera gufungura ibiganiro byacu bya buri kwezi. Ikindi kandi nashima Imana yabarinze, twagiye tugira wenda ikibazo cy'abahuye n'ubwo burwayi ariko bose barakize, ibyo ni ukubishima Imana. Abandi rero nabo nk'abantu bababwira yuko bagumya kwirinda, ntibibagirwe nezire leta yashyizeho zo kwirinda iki cyorezo kugira ngo twese tuzabashe kugumaho turi mu buzima bwiza, kuko tudafite ubuzima ntitwabasha kurwanya iriya leta. Nkaba numva rero ari ubwo butumwa nabagezaho, ariko cyane cyane ubwa mbere bukomeye ni uko mbashima uburyo bitwaye muri ibi bihe bya lockdown. Urakoze cyane Comrade Alex Rudasingwa ku mwanya muduhaye kuri uyu mugoroba, kandi
nongere ngushimire ko tuzakomeza tubiganira nyine mu kwezi gutaha mu gihe muzamusuka musukuye ibikorwa byanyu nkuko wabitubwiye tuzaba mu mwanya ruhagije tubiganire Alex Rudasingwa mugire umugoroba mwiza na ubutaha natwe turabashimiye bwana Serge kwa mwadutumiye kuri aditahuka aba nongeye gushima n'abanyarwanda batwumviriza radita uka umunsi kuwundi mbifuriza nabo gukomera kandi nkabifuriza kugira imbaraga zabo nyinshi kandi izo mbaraga bakazikoresha mu gushaka uko buri butegetsi bwavaho kuko nibwo bagirira nabe nubwo bakorera ibintu bibi igihe cyose rero bazategereza yuko bizakorwa natwe gusa ntabwo bizashoboka ahubwo icyo nabasaba ni ukwegera ihuriro nyarwanda tugafatanyiriza hamwe kwigobotora no gushaka amahoro ku gihugu cyacu murakoze urakoze cyane tugushimire ubwo nawe ubutaha nibutse ko ni Alex Rudasingwa umuhuzabikorwa w'ihuriro nyarwanda mu gihugu cy'Ububiligi naho ubutaha murakoze Nimbogezwa n'ingabo kwa ngango kongera guhagahindura atinye ibiganiro nanjye musubiza ko ntaganira n'ingari. Naho yeee. Ihuriro nyarwanda nyamigawe nyamigawe.